Ati ubuzima ni iki? Ubuzima biterwa n'ububamo, nicyo gisobanuro cy'ubuzima. Ubuzima ni iki? Ngo ubuzima buterwa n'ububamo. Iya rebe, hari ubibuka bakubaza ati ubuzima ni iki? Ati ubuzima nta gisobanuro bufite, ubundi ubuzima buterwa n'ububamo. Hatazagira ukubeshya, ati ni inkuru ndende. Coffee? Tuguha ikawa. Ni filime yacu nuko tuyitangiye. Barakwereka hari akagabo kari kari hano. Ukurikire, mbaha ijambo ku rindi, ubusobanuro ku bundi. Umugabo ari mu murima w'amashu kwa Kirisi izi mu rugo, murima w'amashu. Urabe rekura isasu. Andhadhun, andhadhun, muri cya gikorwa umuntu akora buhumyi, igikorwa umuntu akoze buhumyi, niko iyi filime bayise. Banza usanga umuntu avuga "Sha, nabikoze nk'ubutsi ari buhumyi." Sriram Raghavan niwe director w'iyi filime, umusobanuzi we n'uw'ibihe byose banyita Rocky. Yeah. Dutangiriye muri Pune, muri Purabati. Hano hari umucuranzi mwiza cyane, mugabo aracuranga neza cyane. Hano hari umucuranzi. Hey, nuko dutangiye filime yacu, dutangiranye iki? Injangwe. Pusi, iki ni iki hirya hino? Ii! Umugabo hano aracuranga. Izi filime zawe ugasubone ni icyamamare, cyamamare. Umugabo aracuranga hano, katurebe. Umugabo aracuranga, aracuranga neza cyane. Yeah. Umugabo hano yaracuranze, ndagira ngo ukurikire filime. Umugabo yaracuranze, bamwita Ayushman Khurrana. Umugabo ni icyamamare shawu, Ayushman Khurrana. Mu buzima busanzwe burya ni n'umuhanzi. Ayushman ni umutwitsi. Yeah. Umugabo aracuranga hano, maze gucuranga rebe ndi gucurangira abahetsi, gapusi kamuzaho. Rebe mugabo gukorakora ku isaha, bisa nkaho uyu mugabo ari impumyi we. Isaha we ntabwo ayireba, ayikorakoraho. Umugabo ni umuhatari, yamanutse gutyo. Urebe vayo. Mwibuke muri Vicky Donor abacuruza intanga kugera hari icyana cyamuteze imigozi. Iki cyana cya byana byo muri karitsiye bishaka kubangamira abantu, cyana kivayo. टाटा लगी तो नहीं ना? Ntabwo ubabaye, sibyo? और मैं आपको रिक्शा तक Tugende ngutegere moto. पर 10 रुपए लगेंगे। Urampa amarupi 10 yonyine, ntabwo ndi buguhende. Aragihereza, aranagikandira. किया ना ये रस्सी तेरी चड्डी के अंदर। Wacyane niwongera kuniga imigozi nzagutera inkonje. Amagara moto wakigoryiwe. Ni icyana cy'igituranyi, agiye amagara moto. Umugabo abana n'ubumuga bwo kutabona, niko bavuga, arasinze ibintu noneho umugabo yaje hano, arabasha amupfumbatisha ku mafaranga. Gusa azi gucuranga nubwo atabona, ariko ni umuhanga. Music machine niyo bosi. Kagafilime kakugereho niyo bosi kosha w'umumeni. Umugabo hano katurori. अरे मास्टरो। हाय। अरे आजा आजा। Yaje hano. दो और नए ट्यूशन मिल गए। अरे नहीं sir. Urabizi, ndagushakira abandi banyeshuri babiri. क्यों? विमान नगर का बच्चा मुझे पागल कर देगा। Kiriya cyana duturanye kizansoza. Gokhale है ना, टच करती है। Na madamu Gokare nawe akomeza ambangamira. Gokhale? हाँ। Gokare. Piano सिखाने जाता हूँ, पियानो छोड़कर मेरी फील ले लेती है। 2 महीने बाद Arankora akora buri gihe duhe kurusha akora kuri piano iyo ndi kumwigisha. Sasa uyu mugore afite abantu, uyu mugabo afite abantu yigisha piano. या आपा गोखले है ना, तेरी लंदन की टिकट है। अरे Gusa aga uwo mugokore Gakare ashobora, Gokare ashobora kuba yagufasha kujya mu Bwongereza. Uwo yigishaga piano, kuvuga ati umugore ndamwigisha gukanda piano, ariko akaza akankora kure cyane. Iyo uri impumyi ntutandukanye ijoro तो n'amanywa. मुझे दुनिया की हर आवाज में म्यूजिक दिखाई Ndetse iyo wumvirije neza ibintu byose ubyumvamo umuziki nk'iyo uri impumyi. Rice tea, just the way you like it. Ari hano aho yaje muri resitora. Hi katorori. होने की प्रॉब्लम्स तो सबको पता है। Abantu bose muzi ibibazo bizana n'ubuhumyi, ariko ikintu ubuhumyi budufasha ni focus. Inspiration की तलाश में सारा दिन भटकते हैं। Cyane cyane ku muhanzi, iyo abana n'ubumuga bwo kutabona ngo abona inspiration zihambaye nyinshi cyane. Hey, ngo kuba utabona. Kutabona ni bibi, ngo ariko nanone ku muhanzi ngo biragufasha cyane. Ibaza ariko. बहुत कुछ देती है, लेकिन TDS भी पूरा काट लेती है। Ati umuhanzi ubugeni bwe busobanuye byinshi, buranamuvuna, ariko nubwo yatwika gute bigira igiciro. Ni umusore ari hakuno aratuganira n'umuhanzi. Hano imbere hari agafoto gahari aha kwerekana umugore usa nk'uri muri studio, bari kumwereka hano turirimba aya manota muri studio. Tuve hano tugaruke yitwa Magaripta City, ni muri Pune, turacyari mu Buhinde. Nakubwiye ngo filime z'ubwenge zitangira gahoro, ubona ibintu utari kubibona neza, ariko iyo nagafashemo nta mayobera akavamo. Umugabo avuye hariya w'impumyi tuvuyeho, tugaruke hakuno hari undi waje hano. Urebe filime witonze, uraza gusobanukirwa. Iyo urebe umugabo yaje hakuno, uramubona, ariko uyu mugore ni umuhitinzi we. Hasi iyi filime abantu bose bayirimo ni abahitinzi. Bamwita Tabu, uriya mugore aratwika. Yeah. Hano bari kureba agafilime, ati ndagutegereje iteka, unzanira amahoro. Ni agafilime bari kureba. Nakubwiye ngo iyi filime muri filime zose wabonye nyirabinoza. Bari kureba akaririmbo hano, ni muzehe ari kwireba, ni filime yakinaga kera. Yewe, narazikinnye. Kureba hano. Where are you, Pramod? Hari uwo muntu wakomanse ngo "Love from Denmark", love from Burundi imwe ya Kadafi we. Hari umuntu utanze comment uri muri Denmark. वो Hamlet भी वहीं का था ना? Ni Hamlet wo muri Denmark, ni umuntu nyine ukomantinze. Urebe, ni umugabo n'umugore bibera hano. Umugore akaza hano mu gikoni, akaza kureba uko yabigenza binoza gake gake. Katurebe filime yacu. Iyo umugore hano arateka neza cyane. Filime ni uku tuyitangiye. We tuza wicare, uraza gusobanukirwa bimeze bite. Aracuranga, numva imiziki nateka hano igiporezo. Iyo chérie Dani ari ku murongo. Hi darling. Bite Dani? अरे सुना, तुम scuba diving जा रही हो? Numvishe ngo uraza kujya koga. Yego, papa asigaye akora siporo. एक घंटा jogging करते। Papa asigaye akora siporo. Kumbe bari guhamagara akana kabo. Bye. Bye bye. Akana kari kabahamagaye video. Aunty aunty क्यों बोलती है यार मुझे? Ese kuki uriya mwana akomeza kunyita aunty? ये ना Basi ajya nyita izina ryanjye. Bisa nkaho yari umugore wa kabiri w'uyu mugabo, साल हो atari wabyaye kariya kana. Mbega ni mukasi wa kariya kana. और कितना टाइम लगेगा? We yaramukamera, weteka tugate YouTube. And now for the main course. केकड़े को उबलते पानी में डालने से वो मरते। Nkuko nabwiye, mugiye gutekana nanjye, ba bakobwa nyine birirwa bateka bagashyira ku mbuga kuri YouTube. 2 घंटे के Urabanza ukaza hano ukareba ikirungo kagira gutya na gutya ugatwika, ariko nta bantu bafite ibirungo bashaka kwamamaza. वो Nsigaye nanjye numva ku mazina yanjye nzongeraho ikirungo, filime nyitamo ibirungo koko. Umugore arazana ari kwigisha abantu guteka. Urabona amafaranga yarabuze, buri muntu akantu kose abashije kuba yabona yakamera, avuga ngo wata kuri YouTube nkareba. Crab meat is an aphrodisiac. Iki giporezo kandi cyongera akanyabugabo. पूछना। Wumvisha abantu bose ibintu basigaye bakora byose, iyo utongeyeho kubyongera akanyabugabo ntabwo bitwika. Ngo ibi biryo ngo biri aphrodisiac, usanga byongera akanyabugabo, birwanya akanyabubwa. Menya mu Rwanda hari ikibazo cy'akanyabubwa kenshi. Friend. Abucuruza Colgate yamamaza avuga ngo iyi Colgate yongera akanyabugabo. वो करना चाहिए, TV में बात करूं, गर्मा गर्म सिमी के साथ। Nyamara ushobora kuba wakora ikiganiro cyitwa Sizzling Simi Hot ibiki. Uyu mugore yitwa Simi, uri kubeshya. तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आके? Gute waza mu cyumba ukambwira amagambo nk'ayo ngo nzakora ikiganiro cyanjye? क्या तुमने मुझे Unekerezamo iki? Simi one पानी। Simi, buretse ifata amazi. Uyu mugore we winyegera arasaze. क्यों, तुम क्या करने के लिए आए हो यहाँ पे? Si impamvu uri hano. मार देना चाहते हो? Urashaka kundoga? Nyagasani, birahindutse. ऐसा नहीं है, मुझे खत्म कर Ese birakunaniye kuba wanyica? हुआ record क्यों नहीं कर रहे हो? Icya mbere nturi no kurikodinga ibyo ndi kuvuga. Uyu aramuseka, ni umugore we. Audition दे रही थी Nari ndi kukwitorezaho. To के लिए स्टोरी आइडिया सुन। Aha hari filime bari gushaka abantu bazakinamo, nari ndi kukwitorezaho. पागल खाने से भाग जाती है। Harimo umuforomo uba warasaze akaza gucika ibitaro. तुम जरा बात छेड़ो ना अपनी फिल्मी दोस्तों। Wavugishije inshuti zawe zisanzwe zikinisha amafilime bakazampa role nkakina filime. Ni umugore n'umugabo. Umugore bisa nkaho nawe akunda gukina filime, yashakanye n'umugabo wahoze ari umusitari wakinaga amafilime kera. नहीं, इतना बड़ा पीला scooter. We uri impumyi, ntabwo na moto yanjye. Uyu baramwiyama, ni umukobwa. खिड़की खाली, चश्मा क्या पहन रहा हलकट। Nzamura ikirahure, ntabwo abonaga moto yanjye. Ni agakobwa nuko agasazi mutumenyera ngo nuko tugenda kuri moto. Ni agakobwa k'agafungamutwe, kigoryi gusa tarajya kure kagonga umuntu, kagonze ya mpumyi. I'm so sorry. Mbabarire. लगी क्या? Urababaye? Sorry. Kagonze ya mpumyi. लगी नहीं ना? Bisa neza. मैं कहीं छोड़ सकती हूँ? Ukeneye lift basi nagufasha. Dutinze dore ubasha umusore ashaka kumva isaha ayikoramo, ntabwo ayirebaho kugira ngo amenye isaha igeze he. ए, कहाँ जा रहे हो? Oya, gumaho ngaho, gumaho. C sandwich. Madam नाश्ते Nk'umuntu wagonze impumyi nyine yaje kwica amande, Hey, Matt. ayigurira icyo kurya n'icyo kunywa. मीठे हो रहा है, sugar. Shyiramo isukari, yego. Road cross कर लेते हो यार, कोई गाइड कुत्ता रखना। Hasi kuki wambuka umuhanda uri wenyine? Wazashatse umuntu uzajya ukwambutsa. काफी है। कॉफी पियो। Rebe. मैं सीरियसली, तुम्हें कुछ हो जाता तो? तो एक उभरते हुए कलाकार का करियर शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाता। कलाकार? Ate se buno byari kugenda gute iyo nkugongo ugapfa? Ati nyine ari kuba nzimye ntaraka. Wibuke ni umuhanzi katorori, uri umuhanzi, yego. अच्छा हो जाते हो। Uzi gucuranga neza, yamubwiye ko azi gucuranga. रात को यार वो store room खुला ही रख के चला जाता है। Icyumba cya stock basize umuryango utawufunze. Every time. Sorry, what is this? Hakuno ni ahantu hari akaresitora. Rebe, bumvishe umuntu uri gucuranga neza cyane. Ni muri resitora, nyiri resitora bumvishe hari umuntu ucuranga neza cyane, ni bosi Amoni. Amoni yumvishe muri resitora hari umuntu uri gucuranga. Si ufite resitora nziza i Kigali? O ninde kugera hano kuba mukobwa akimara kumenya ko impumyi izi gucuranga, bahuye uyu munsi, yahise amuzana muri resitora iri hano. Urebe iyo A1. कहाँ ले गई Sophie? Sofiya wanzanye? Umukobwa yitwa Sofiya. Hello sir, how are you? Muraho boss, uyu niwe nyiri resitora. Where did you find him? Uyu musore umukuye? By accident. Sha, twahujwe n'impanuka. शाम को क्या करते हो यार? Nimugoroba ufite umwanya? Umusore bahise bamuza. तुम्हारी आंखों में क्या problem है? Ese amaso yawe afite ikihe kibazo? 14 साल की उम्र में सर पे क्रिकेट का बॉल लग गया था। Mfite imyaka 14 bankubise baro ku mutwe. Cricket का बॉल लग गया था, 14 साल की उम्र में optic nerve damage हो गया। Bihita byangiza optic nerve, imitsi nyine uba usanga ijyana ku maso barayirangirika ku buryo ntakireba. उसकी टिप से तुम्हारा रिक्शा का भाड़ा भी नहीं निकलने वाला। Katurori. ये आ गया तुम्हारा। Ni umukobwa avuye kumuhuza n'ingagari ifite resitora, aranamubwira ati yari ahantu byajya bihabera. NGO है handicap लोगों के लिए। Iyi nzu bamuze ni inzu nyine ya organi ya भाड़ा guess करो। Ni inzu y'umuryango utaharanira inyungu y'abantu babana n'ubumuga. पेड़ है यहाँ पर, feel आती है। Tuyishyura make cyane. रोज सुबह उठता हूँ पंछियों की सिम्फनी के साथ। Hano hantu ni heza, mbyutswa n'inyoni ziri gusakuza. 18 steps. Hano hantu hari escalier zigera mu munani nzamuka, namaze kuzibara. Coffee. Waza nkaguha ikawa mu rugo? बहुत काम है, but I can pick you. Mfite akazi kenshi, ariko nimugoroba ndaza kugutwara. Wibuke agomba kuza kumutwara bagasubira kuri resitora. Uyu musore nyiri resitora ambwiye ati nimugoroba wawe ufite akanya, nyamara wanyarukira hano kuri resitora, babonye azi gucuranga neza. Your piece was fantastic. Ewa na buryo ki uzamutse escalier uratwika n'uburyo wacuranze. पूरा करूंगा। तुम्हें अधूरा क्यों लगता है? क्योंकि अधूरा है। कुछ चीजें अधूरी होने की वजह से ही तो पूरी होती है। Ati iriya ndirimbo nari ndi gucuranga ndaza kuyirangiza neza uyu munsi. Ati hari ibintu biba byiza iyo utabirangije ukabirekera kuriya. Okay, I'm going. Nyo uyacaho urebe filime. Umusore ahita yihuta, hano hantu asa nk'uhazi cyane, arihuta ahita aza hano. Uyu musore mu maso ye hari ibintu ashyiramo. Uyu musore mu maso ye hari ibintu ashyiramo we. Uyu musore hari ibintu ashyira mu maso ye, murabibonye we? Biriya ni ibiki? Turashize. Umukobwa arangije acaho, umusore aramureba, kureba hasi cyane cyaramubonye kiracyarabura ni kimbo. Uyu musore ashobora kuba ari muzima burya. Yahise yihuta akimara gutandukana n'umukobwa. Umusore hano kugira ngo urebe filime bamwita Ayushman Khurrana, yeah. आए और 2 मिनट में नीचे आ रहा हूँ। Mu minota 2 ndaba amanutse. Umusore yaje hakora ino urebe filime. Uyu musore iyo agiye kujya mu bantu hari utuntu ashyira mu maso, hey! Urebe yashyizemo filime, twa tuntu yashyiraga mu maso uwo munsi yadukuyemo, aza hano. Twa tuntu yashyiraga amaso yadukuyemo. Umukobwa aramutegereje iyo iyi filime. Umukobwa rero yitwa Sophie. Umusore komeza imbere. Good evening. Muraho, muraho. Hi, good evening. How are you? Uyu mugabo yahoze akina amafilime, twamubonye we n'umugore amubwira tuzanshakira ukuntu nanjye najya nkina filime. Ni umusaza uzi yaje kureba umwana ufite impano hano. Too good. Thank you sir. Ewana, urarenze. बड़ा star बनेगा। Uyu musore azaba icyamamare, genda bibabwiye. है तुम्हारे पास Ufite impano जो सबको नहीं मिलता। Ntabwo ari buri muntu ufite impano. Sir, आपकी आवाज वो actor Pramod Sinha. Muzehe, ijwi ryawe ko rimeze nk'irya Pramod Sinha. Pramod Sinha को तुम जानते? Pramod Sinha uramuzi? बचपन में दूरदर्शन में फिल्में देखी हैं उनकी। Nkiri umwana namurebaga kuri televiziyo. दाता। Afite filime yitwa Annadaata. सुने कमाल। Yari afite indirimbo nziza. हो यार, गले मिलो। Ngwino unyambire shawo, ni njyewe wakinaga filime. Uyu musore ataraba impumyi ngo yari azi n'umukinnyi wa filime, yumvishe ijwi rye ararimenya. Uriya musaza yakinaga amafilime kera, yari umuhitinzi. 4000 मिले tips में। Uyu munsi bagoye tip y'4000 by'amarupi, ni amafaranga menshi. अब 2 लाख इकट्ठा और मैं लंदन चला जाऊँ। Amafaranga yose nkoreye ndayabika kugira ngo ndebe ko nzuzuza miliyoni 2, nkaba nabasha kujya kwivuza mu Bwongereza. Umusore ngo niyuzuza miliyoni 2 byibura azajya kwivuza mu Bwongereza. Avayo hano hari icyana kiba kimunekaneka, kimuhengereza. Umusore ari kuzamuka yataye rinete, ahita agaruka yihuse arazitoragura. We, cyana kiramureba. Uyu musore afite udukorwa kuri umuntu akaba yagira ngo ni muzima, arareba nanone ukongera ukabona ni impumi. Turashize. Umusore yajana Akashi. Hi. Riti. तुम जल्दी आ गए। Kuzindutse. करने आ गया। Nari nje kuba nkora imyitozo, zindukiye kuri ya resitora. Guide me. Nyobora, nyobora urebe. The alley. Amuzana muri resitora. Umusore kunyura ku ndorerwamo arabanza arireba nimba afite fraîcheur. Murabibonye we, kugera hano nanone aragwa. Uyu musore sasa aracanganye, afite utuntu yikora ukaba wagira ngo arareba, ariko buriya nanone hari ukuntu. हजारों बांधे थे धागे पर पाजी Umusore ariko ni umuhanga, nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa amayobera yo ni ntayo. हुआ हमको। Ni iki cyambayeho? इत पल ये दौड़े उत पल ये भागे। Ati umunsi umwe umutima wawe wirukanka, undi munsi ukaba uri gutera cyane. हुआ ये है। Bimeze bite? ये है समझो। Ibiki byambayeho? Hano ruri kumushushanya. दिल दिल के मिलते सांचे और खांचे जो है बनाता ऊपर से जाके बस Ureba iki? ना है धूप ना कपूर ना कपूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर। Katururi. दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तो बता। Oh, baje hakurino. दा क्या कसूर बेकसूर। Umukobwa akomeje kumuba hafi, bamaze kuba inshuti. Acuranga ku kazi n'umukobwa Ewana. दा क्या Eh, iminsi yaragira icumi bakaza no kureba na filime. Umukobwa ntatinyuka kujyana ariko Bosco se ntareba filime zanjye nakarazumva. Umusore akagira gutya agakora mu gapaki k'injugu atabanje gukabakaba. Umukobwa akikangura, umusore ni muzima arareba bite. Uvuye kureba filime, umusore afite ukuntu akareba mu maso hano, yarangiza akireba bayibona sinzi. Akaza hano, nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa. Umusore yaje hano atangira gukanda umurya wa piyano iyo. Umusore amafaranga barayamuha ku bwinshi kuko akazi akora agakora neza. Ubundi abantu nabonye badatanga tip, ariko mutangiye kugenda mubihugukirwa. Hi, nsigaye mbona rwose nkabona umuntu ngo yaroki ngo nywa agafantiri ya filime yari inejeje. क्या है तेरा नाम दे। Abantu uwo munsi noneho yateguye ijoro bose byo kubafunga ku maso, babyine bafunze ku maso, bumve uko bimera. Ewana, uno musaza asigaye akunda uno musore. मूंद के। Akaba ari n'umusore yacuranzemo, abantu ntabwo bahabura, niho biba byabereye. अंधाधुन बेचारा दिल आज से चल मंडे रात से। Katurori. मेरे दिल के दिल के दिल के भी। Yarabacurangiye kuko ubundi ikikwereka umuhanzi mwiza uzi gucuranga n'abahetsi iyo bibaye ngombwa arabacurangira. Ewe uriya mwana aracuranga ibintu, wa musaza uzi ukina filime w'icyamamare aba yaje aho byabereye. Uyu musore ahantu yacuranze niho biba byabereye. Katururi imbere baba bahashyize agaseke kugira ngo uwumva yishimye amushyiremo udufaranga, amuhe uko yifite. Ariko nanjye ngiye kujya nshyiraho nimero yanjye, buri umwe yitanga uko yifite. Hi niko rebe umusore amaze gucuranga. Hi Pramod sir. भाई मेरे गाने भी बजा लेते हो? हाँ, मैं आज Ese indirimbo yanjye nawe wamenya kuyicuranga? Apana hano. कल घर चले आओ, private concert कर। Ejo ndashaka ko uzaza iwanjye ukancurangira, njye n'umugore wanjye turi babiri. बहुत बड़ी fan है। Akunda umukinnyi wa filime bita Rajesh Khanna. Sure sir. Uzacuranga indirimbo ze, urebe aranamuhemba. पता है advance है। Ayo ni avance na aderese ntuyeho. Drink? No darling, I am driving. Ukeneye inzoga se? Oya, ndibuze gutwara imodoka, nta nzoga ndi bunywe. Muze yaraje gutumira n'umusore niyo Bosco uzaza uncurangire njye na madamu mu rugo. Hari abantu bajya bantumira bakavuga ati Rocky ni karame usobanurira ngahe sha? Buriya ingagari nuko zivuga zibwira ni 2,000,000 zonyine, nkaza nkagusobanurira filime itangiye kugeza irangiye iwawe mu nzu turi babiri. Urumva ibiciro ntarabikubise ishoka. Uyu nawe atumiye uriya musore ngo ejo azaza amucurangire we na madamu mu rugo. Aya nimwe nshobora kuyirya, ariko biterwa n'ukuntu twumvikanye. अब मजा आएगा। Simi, reba iriya scène ukuntu irenze. Muze akunda filime nayo zikina. Iriya filime nayirebye inshuro 10. तुम कितनी बार देख Bimbo bagiye kumwica, we wayirebye inshuro ibihumbi, ariko uba ukomeza uyireba. जा रहा हूँ। Ejo nzajya Bengaluru. बुरा मान गए। Nakurakaje. Wedding anniversary हमारी और तुम Ejo ni isabukuru y'umunsi twashakaniye, none ngo ugiye Bengaluru. आया था। Sheti yampamagaye. जरूरी काम है, शाम की flight. Ngomba kwihuta, ariko ejo nzagaruka. Ubwo ni Sunil Sheti uzaza uza kino filime. Akwereka umusore iryo joro yaratashye, As you can see, this is my wa mukobwa yamuherekeje, umukobwa amwita Sofia. Uyu musore gusa boss, uriya mu boss yamutumiye ati ejo uzaze njye na madamu ducurangire sha. Ubundi ucezereza ngahe sha? Bamuhaye na avance. Urebe filime. Open this hand. Mfungurira, mfungurira urebe filime. Agakobwa disi bamaze kuba inshuti, umusore azi gucuranga. Should I get a towel or something? Yes, can I also get a t-shirt, please? Waniza t-shirt yawe? Umukobwa yananyagiwe disi. Wibuke bafite akamoto nta gatwikiriye baragura. Yazana kure y'igisima abanza atiza umukobwa. Umusore ufite ukuntu yihuta, ibintu bye bikora yihuse, urabona, ariko afite ukuntu akora ibintu wagira ngo arareba. We areba mu ishati agiye guha umukobwa, ahita aterura. Ageze hano arongera agenda gake, ameze nk'ukabakaba. Turiya tujesite tw'uyu musore muri kutubona. Uyu musore we nta muntu uri kumureba, hari ukuntu yitwara nk'aho ari muzima. Ni muzima cyangwa si muzima? Umukobwa akuramo imyenda imbere y'impumyi se, n'ubundi ko wakuramo ukambara n'ubusa ntaribi k'ibitakureba. Hehe. Umusore ahita ava yaza hano, urebe ameze nk'uri gukebaguzwa ngo arebe umukobwa nimba ari kumureba. Ahita akora ibintu bye yihuse cyane, urebe nawe akuramo, umukobwa avayo. Urebe do yeah. Muraho abaretse gukora. No, Clara. Ufite igifunguzo gifungurira icupa? Baje kunywamo inzoga. Pune की बारिश। Tunywemo ku bw'imvura ya Pune. Pune ni umujyi. Cheers to you being my muse. Leave that. Iwana ugiye kumera nk'umuntu rwose uzajya utuma mbona inganzo ndirimba sha. Buriya hari igihe uba ufite umuntu rwose akaguha inganzo. Abahanzi buriya niyo umuntu aguhemukiye mu basani, usanga iwana nzagukora hari ubumu, hari utuntu ahita arimba. Abagome tubana nabo, bayuda turida nabo. Buriya hari umuntu uba wamuhemukiye yari inigaye nanone hashya. बंद करता हूँ उसके साथ। Nabyo niyo yajyaga umbwira ngo ngo sha, ngo wa mukobwa naririmbye hanze gushya, ngo ubu nzakora indi ndirimbo mune. Wine glass ढूंढ रही हूँ। Urabizi njye ngiye gufunga amaso. Noneho agiye kumena ikirahuri, umukobwa yafunze amaso ngo nawe arebe ko yabasha gukora nk'uko uyu musore akora. Agiye kumena ikirahuri, umusore aragiterura. Bigaragara ko uyu musore abona, uyu musore ni muzima, arabona. Uramena ibirahure wa mukobwa, kuramo icyo kintu wambaye ku maso. टूट गया, that's a sign of good luck. Ikirahuri iyo kimenetse ni amahirwe meza tuba tugize. Fata ikirahuri cyawe. Nyagasani, nta kikuboneye. Umusore arareba, umukobwa afunze amaso ngo ashake ikirahure, umukobwa ahita agira ate? Umusore arakimuterurira. Uyu musore ni muzima, arareba. Uyu musore ni umumeni, uyu musore ni umutubuzi, turabyiboneye, turashize. Kora ku mukobwa. He, turashize iye, haranahiye. Njyewe ureba, njyewe utwika w'umuhitinzi, ntago harashya na rimwe. None dore batangiye sha. Ese ubu hazashya ryari koko? Do kwereka umukobwa ya jano, ibi byose ari kubikora afunze amaso, umusore aza kumuzimiriza. Good morning. Yaramutse. Rebe, umusore arariba. बस canteen जाके breakfast कर। Urabizi, reka tujye kurira ibya mu gitondo ahantu muri kantine, dore aho bahise baza. Best omelette of my life. Uyu niwo mureti uryoshye mu buzima bwanjye nigeze करने ndya. वाला तुम्हारी performance के लिए। नहीं, सच बोल रहा हूँ। Urebe, ibyo byarabaye, umusore arangije avayo aza hakuno. Wibuke uyu munsi afite ikiraka saa 7. Dharapuram छोड़ता था। Hari ahantu agomba kuza kuririmbira umugore n'umugabo, ejo bamwishyuye. Umusore arareba, ariko ajya anyuzamo akagira gutya akabeshya abantu ngo ntareba. Iyo abonye abantu bamurebaga bagiye, ahita yihuta. Uyu musore ni umutubuzi, si buri muntu wese ukubwiye ngo ntabwo areba ngo niko atareba, habaho n'abameni. Aza hano, reba ukuntu asona ariko atabanje no gukabakaba, bivuze ngo sone arayireba, yarangiza akigira gutya akikabakabisha, do akongera agasona. Umusore arareba, aje hano kwa Simi. Pramod Sinha ji ने मुझे बुलाया। Pramod Sinha yambwiye ngo nze hano, umugabo wanjye ntawe uhari. Sinha. Madamu Sinha. Happy anniversary. I'm Akash, the pianist from Franco's. Nitwa Akashi, nyina piano. Private concert. Bari bambwiye ngo nze nkuririmbire hano, ni private concert. रहे हैं, कल तक आ जाएंगे। Umugabo wanjye yagiye Bengaluru, ntabwo araza. Yareba ku masaha. Sorry, 5 minute जल्दी आ गया। I'm sorry. Yari yambwiye kuza saa 7, ndabona zitaranuzura neza. आया madam, उन्होंने तो advance भी दिया है। Yari yambwiye ngo nze gucuranga uyu munsi, yampaye na avance. था पर आप उनको call कीजिए। Ntabwo nakabaye mbikubwiye, ari surprise, ariko muhamagara umubaze. Yambwiye ngo nze ngucurangire. शायद वो आ गए। Uwo ni we, kumbe ni umuturanyi w'umukecuru. अच्छा, तुम अंदर आओ। Sawa, injira. Umusore bamuha karibu, aje gucuranga muri uru rugo. Ndagira ngo urebe filime witonze. Iyo kinga hano. मैं प्रमोद को phone करती हूँ। Reka mpamagare Pramodi, rebe. Mummy. Pami. तुम्हें फ्रैंको से कोई Hari umunyamuziki wari wabwiye ngo aze kuza kuducurangira ra, yahamagaye umugabo we Pramodi Sinha. बताना था ना। Wakabaye wabimbwiye ariko. नहीं बने मैंने। Nta nubwo nari nambaye neza, sanze nambaye neza. जल्दी। Uze gutakare mugabo mwiza ni umugore arakupa. 10 Hey. Mu minota 10 arabaje. Oh, it's a wonderful mini grand. Ah, ibyo ni byiza cyane. तुम बिल्कुल भी मतलब देख नहीं। Ese kuko ntabwo ureba na gato? Partially. Yeah, Uri impumyi? Completely blind, ma'am. Yego, ndi impumyi cyane rwose. तब cricket की ball लगी थी तो ये optic nerve Mfite imyaka 14, imitsi ijyana ku maso bayikubiseho baro rwose, twa dupira twa cricket. बजाते हो? Ariko uzi gucuranga? बस it's just about. Gucuranga byo ndabizi, kuko ndumva neza umuziki, ndawumva. Sure. Ngaho utangira ukora akazi wishyuriwe sha. Biriya bintu mba mbona ngo mwagiye arena, ngo hari umuhanzi wacuranze, nanjye nakagiyeyo, ariko ngiye mfite amafaranga. Ni muhanzi ki wahacuranze? Ejo akaza akancurangira mu rugo njyenyine na famille na madamu n'abana. Ntaje ngo mumbyige, mwumvishe ngo muranibana. Urebe muri iyi nzu harimo amaguru ari hirya n'amaraso, urabibonye we? Nyagasani, uyakoma amashyi. Nyagasani, hirya hari amaraso. Umusore kureba abona amaraso n'amaguru y'umuntu hirya, arakomeza aracuranga, ariko abonye amaraso n'amaguru y'umuntu. अभी तक romantic hero. Umugabo wanjye ni romantique disi, yohereje umuhanzi ngo ancurangire. आपका bathroom use कर सकते Mada, wantiza ubwiherero, wantiza ubwiherero. Umusore abonye amaraso muri iyi nzu. Uyu musore ni impumyi, ngwino mujyane ku bwiherero. Hey! Inzu y'uyu mugore irimo amaraso, turayabonye. Bavayo, dore amaraso n'indabyo n'amarinete n'igicupa cyamenetse. Urebe, amunyuza hano kigwe, amunyuza hano, amuzana muri toilette. Umugore yitwa Simi. Urebe, nshira muri toilette aho bibera, kwinjira muri toilette. Ndagira ngo ure filime witonze. Umusore yinjiye muri WC, umusore arareba, ni muzima ariko ni umutubuzi, ni umumeni. Rebe, umusore yaje kunyara arakamu. Muri toilette harimo ikigabo gifite imbunda, harimo ikigabo gifite imbunda. Nimba aricyo cyishe umuntu uri muri iyi nzu, sinzi. Uyu ntabwo ari we mugabo w'umugore uba muri iyi nzu. Umugabo turamuzi, niwe wishyuye no mpumyi. Harimo ikindi kigabo cyambaye isengeri cy'utwanwa gusa. Umusore ni impumyi, uyu arabireba aramwihorera. Reba filime, harimo ikindi kigabo gifite imbunda, uyu aza gucunga. Hey! Urebe mva mureke, uyu ni impumyi, wimurasa, wimurasa. Hey! Turashize. Hey! Uyu mugore umugabo we turamuzi. Umusore ari kuza hano, wibuke bazi ko ari impumyi. Wa mugabo wamwishinga mucurangire ukina amafilime yarashwe, yarashwe, yapfuye. Bisa nkaho umugore n'ikindi kigabo bishe umuntu. Umugore ashobora kuba yiciye umugabo we. Reka bakwereke uko byagenze. Ubwo wa mugabo yatahaga aje mu rugo, aje gukorera surprise umugore we, amuzaniye inzoga n'indabyo n'uturyohereye, nuko byagenze ku munsi w'isabukuru bashakanye. Wibuke yabwiye umugore ngo agiye muri Beyiruru, yamubeshye. Umugabo yaje hano Bangaruru nako. Umugabo yaje hano, umugore wanjye arihera. Bakwereka uko byagenze. Ngira numva umugore ari guseka, ni mu rugo rwabo. Yarebeshe umugore ngo ndagiye. Kugera hano abona pistori mu rugo rwe. Umugabo yabonye pistori mu rugo rwe, kugira gutya asanga umugore we bari kubinoza, bari kubinoza. Mugabo inzoga yahise imujabuka. Ibaze gutaha uje gukorera surprise umugore wawe, umuzaniye indabyo n'inzoga, ugasanga hari umwana muto uri kubinoza. Wibuke ukuntu umusaza waranashaje cyane. Bano basaza mushaka udukobwa tukiri duto, ari abahungu nene babikurikirana, dosiye bakayikurikirana. Umugore yiciye umugabo we n'umupfubuzi we. Uyu musore byose ari kubireba, byose ari kubireba, ariko yaracecetse yigira impumyi aryumaho. Abona ikigabo cy'igipfubuzi cyo n'umugore bari gushyashyana, bazi ko atabareba, ari impumyi, arabareba. Ni kuriya mba mbareba mungambanira, muzi ngo simbareba. Baza guhanagura amaraso. Ikigabo kirano gifite n'imbunda, umusore arabareba, aracuranga yigira injiji. Urebe, uyu musore ni muzima, yigize umumeni, arabareba. Dore ibyo bari gukora, bazi ko bari gucurangirwa n'impumyi. Arareba, arareba, barakoropa neza, arabareba. Ibaza abantu bishe umuntu wamwishyuye, wamwishyuye ngo aze acurange, bamwishe. Turashize. Nababwira ngo sinzabukora ngoroke ngoroke. Uyu mugabo ntazize kuba yarabukoze. Umugore namwiciye bitewe n'uwari yazanye ngo iki ni iki. Fata ino mpeta, tuzayiryamo make. Hari impeta ziba zihenze. Ejo bundi nari ndi muri Kenya, mahurira n'umukobwa, anyereka impeta, arambwira ngo iyi mpeta nayiguze miliyoni 20. Utwo mba nongeyeho. Uyu musore arabizi. Fantastic, fantastic, ahita akupa. Thank you sir. तुम्हें तो Urakoze, boss. TV में बात करूं? Musore, uzi ko ukwiye kuba rwose wajya ukora ikiganiro cyawe kuri televiziyo ucuranga? Mbega umusore, byose ari kubireba akijijisha. Bari kumukinira amajwi ku kabafure y'umugabo wamwishyuye bishe, nawe akabareka akababwira ati urakoze boss, urakoze kunshimira. बात ही नहीं करूंगी तुमसे। What anniversary? Umugore arangije ajya gutongana n'ubusa. Iki kiraza cy'ububa, uyu yarababaye. Ariko uzi kubona abantu bari kwica umuntu ugaceceka nyine? कुछ मैनेज कर सकते थे ना। Chérie, ariko nawe wari gusaba konji. आजा ना, 20 minute में देखो। Wari kubona atashye kare. Wait कर रहे हैं यहाँ पे। Uyu mugabo yiriwe agutegereje hano. Okay. Sawa chérie. Bye bye. Ngaho genda, bye, subira ku kazi. We yahita asohora umurambo, sohora umurambo. Umusore byose ari kubireba. कोई builders हैं, आपका वेट कर रहे हैं, आज ही डील करना है। Umugabo wanjye aragiye ngo agiye gusinya na deal n'abubatsi. कुछ जूस वूस पियोगे तुम? Ngo heji. I'm fine. Oya, ameze neza. Umugore wishe umugabo we yaguha jus ukayinywa? Umuntu wica umugabo wese ubwo we yakurebera izuba? Umugabo byose arabireba. Wa wundi utwaye umurambo yese acaho, uyabireba. Umugore yishe umugabo wamufashe ari gusambana. Hey! Nyagasani. Turashize. Nawe undebere, hari impamvu nyinshi rega zituma umuntu avuga ati ntawe uzaba umugore. Ariko yaje kurira hano. Yeah. Yaje hano ararira. Rebe, hey! Bwombo bwombi zarikora katurore. Yeah. Ibyo birabaye, umusore byose ari kubireba. Umugore wishe umugabo we. Uyu musore ni impumyi, abantu bose barabizi muri karitsiye. Yitabye telefone ari kurira, yeretse ucuranga, aracuranga. Nibyo bita gucurangira abahetsi. Pramod को आज बहुत देर होगी। Umugabo wanjye arambwiye ngo arataha atinze। तुम्हारा कोई payment? Ushatse wakwigendera, hari amafaranga ndi bukwishyure। मैं सर से ले लूंगा। Oya, umugabo wawe niwe twavuganye, nagaruka azanyishyura. Umva impumyi ukuntu itwika, ni nko kuvuga ati, ni nko kugaragaza ko itazi nyine ko yapfuye. Atoya, uwo twavuganye, umugabo wawe nagaruka azanyishyura n'andi, nta kibazo. Umusore yaje hano biramucanga, yakoze akazi kenshi. Ibaze kujya gucuranga mu rugo ugasanga umugabo yishe umugore we, wakora iki? Ticket निकालो भाई, नसीबाज मौजूद। Amatike ya roto, mutombore muri roto, muragura amatike, muragura amatike. Yaje yakora ino। साहब, एक काम करो ना। Nyakubahwa, Kisi- kureba umugore uri hano afite tatouage ku kaboko, ni umugore ucuruza amatike hano। बस। Merezi, merezi. रख दिया। Ni amatike yo muri roto, erikave, tombora na erikave. Yeah. क्यों साहब, कुछ cutting beating पिएगा? Katururi. रिक्षा थांबा माझ्यासाठी। ए दड़ियाल, चल रिक्शा निकाल। Wanshakiye moto se we? Ngwino, ngwino, ngwino utware umugenzi sha। आता हूँ मैं। Thank you साहब। Bag bag. Rebe. जाना साहब police station. Ugiye njyana kuri polisi, akamoto kamutwaye nako। कुठे जायचं तुम्हाला? Umusore yahise aza kuri polisi gutanga ikirego, kuko ibyo yabonye ntabwo yabiceceka. Habuze abantu bishe umuntu wari usanzwe uguhemba, waguhaga ibiraka, wari umufana wawe। क्या बात है, बोलो। Sir, एक murder report करना है। Nje gutanga ikirego cy'umuntu wishe undi. Akirabona wa mugabo yabonye mu rugo wishe umuntu. Nyagasani, wa mugabo wishe umuntu ni umupolisi. Wa mupfubuzi burya ni umupolisi. Iyi si yamumyi nabonye ije gukora iki hano? Wari gafande gute? बड़े साहब आ गए। E, tanga ikirego rero, boss ari hano। किसका murder हुआ है? Boss, ngo uyu musore aje kuvuga ngo yabonye ibintu, urupfu rw'umuntu. Rani yapfuye. Rani ninde? कौन रानी? Rani ninde? मेरी बिल्ली है। Rani ni ipusi yanjye yapfuye। तो उसे बहुत परेशान करता। Hari akana duturanye kari kamaze iminsi kagenda ku pusi yanjye, menya ariko kayishe kuva kujijisha। बिल्ली ढूंढने यहाँ बैठे हैं। We, urabona twe turi abapolisi we, ceceka। तूने मर्डर देखा? मैं कैसे देख सकता हूँ? Waba wabasha kubona ubwo bwicanyi? Ngiye ndi impumyi. Sawa, ngwino tujye kugushakira ipusi yawe. Uyu mugabo ni umupolisi, yise apakira uno musore. Ibaza umuntu, umusore agiye kuvuga ati hari umuntu wishe undi, asanga uwo baregera ni afande wishe umuntu. Wakora iki? Yo. तुम्हारा phone बंद क्यों है? 1.5 घंटे से अलंकार थिएटर के बाहर खड़ी हूँ। Telefone yawe umunsi wose yaravuyeho umugabo wanjye, nagerageza kuguhamagara. Uyu ni umugore we। Phone करके बोल। Ntabwo wabasha kumbwira ko uhuze? I love you यार। Ndagukunda chérie, gusa nari mfite inama। ये तुम्हारा हर बार का है। Buri gihe ni uko umbwira। I sorry. Babarira। रात को आके बात करता हूँ। Reka iri joro tuze kubiganiraho। जाओ। Sibyo? Hello ma'am. Muraho mabuja. Case है। Ni iki cyihutirwa umugabo wanjye agiyemo? बिल्ली ढूंढने गए। Bagiye gushaka ipusi। बिल्ली? Ipusi। तुम्हारी बिल्ली का। Sir, black and white. Ngo bagiye kureba ipusi। तुम्हें कैसे मालूम? सब बोलते हैं sir. Wabwiwe n'iki ko ipusi yawe yapfuye? Babimbwiye. Urebe। Coffee. Ngo ikawa. Polisi yamukurikiye amenye neza ino mpumyi nimba ireba cyangwa itareba, kuko umuntu amubonye mu kanya ahantu yari ari gucuranga, niho umuntu yishe yari ari, ahise amubona kuri polisi ngo aje kurega ngo ibyerekeranye no kwica umuntu. Umusore yahise abihindura ko uyu muginga arareba ntareba. Uyu musore ni umumeni, yarakomeje ahagarara. आते हो? Niwe witekera। रानी को देखो ना sir, sir, truck के नीचे। Cyanyibagirwa nshakira ipusi yanjye yitwara, niba ashobora kuba bayishe, nari nje kubaregera. Urebe, umusore azi guteka, ni muzima, arareba do. Ubonye fande igiye itagira vuba vuba, tavanga amahane ibyo avanga, ahita avayo. Urebe। पानी। Amazi kugira ngo afande adakomeza kumusaka. Kaza no kubona ibintu bigaragaza ko ari muzima, aramuhereza. Sorozone rebe umusore afata twa tuntu ajya abeshya abantu, akadushyira mu maso. Iyo tugaragaza ko ari impumyi cyane, amaso yapfuye, araduhisha. Kubera icyo ufite ikinyamakuru cy'uyu munsi cyasohotse, uragisoma? Oya, ni icyo guhehesha ipusi yanjye iyo yitumye. Gutyo mba mbikubwiye. Mbega, ariko uyu muginga ntabwo areba umusore. Twa tuntu ahita aduhisha, avayo. Sir. Nyakubahwa. Sir. Afande, umufanda muri umuginga ntabwo areba. Afande, umuginga ntabwo areba, akaba yambonye ndi kwica umuntu. Afande ari hano n'icyuma mu ntoki. Umwicanyi iyo mubonye yica, nawe arakwica ngo utamurega. बताओ। Ndakwinginze, nshakira ipusi yanjye iraniye. Bandu की school bus sir. Iyo ni bisi zanye cya cyana bita Bandu. देगा sir. Cya cyana, genda ugikubite, menye aricyo cyanyibiye ipusi. Afande akoreho icyuma: ngiye kugutera icyuma, ndebe nimba ureba cyangwa utareba. Please sir, तो कोई तरीका है क्या? Akureho icyuma, gitunga ino mpumyi, yigitere, arebe nimba ireba cyangwa itareba. Gutera icyuma, impumyi yigira impumyi, irahagarara, ntiyashiduka. Icyo cyari igiki? My baby. Mva ya pusi. कहाँ चली गई? Wari uri hehe? Come baby, come. अच्छा अच्छा, खाना खा। Guhindura iki? Nzi ko wapfuye. 2 दिन से कुछ खाया नहीं तूने। Maze iminsi 2 utarya, narakubuze. Arabeshya. Ah, uyu musore ni impumyi tu. Siko ibintu yavugaga ari byo koko, ni pusi ayifite. Umusore ni impumyi, kumbe umusore ni muzima. Umusore ni wese. Nyagasani, uyu musore umuntu agomba kurega akavuga ko yishe umuntu ni afande. Wakora iki? Ayo. Umusore yaje muri ya resitora gucuranga, ariko afite umujinya. Hi, Franco. Barakwereka wa mugore yaje kubasura muri ya resitora. And where's the chief? Uyu mugore ngo yarapfushije umugabo. Phone करती हूँ उसको। Yaje hano muri resitora yigize nkaho nta cyabaye. Hey! Red wine? That'd be lovely. Ndebera umugore, umugabo yapfuye, ari muri resitora, ari gusohoka akanaseka. Muncerangire, nyagasani. Happy anniversary, ma'am. Thank you. How are you? Uyu munsi ni isabukuru yawe, isabukuru nziza y'igihe yashakanye n'umugabo we, igihe yarwubakiye. ये तुम्हारा piano player काफी है। Uriya musore ucuranga piano ni umuhanga. It's fantastic, isn't he? Ni umuhatari. Boyfriend? Ni chéri wawe? Ma'am, आपका red velvet cake order. Mada, twagutumiye keke yawe. बेटे, cake है ना? Ya yindi y'abadiyabetike. Please. Yego. Rebe umusore aracuranga, afite umujinya. Muri ya resitora acurangamo buri joro, arebe ko yabona udufaranga katururi. Yeah. Rebe umusore yaracuranze muri iryo joro, uyu arareba. Umusore baba baje kumuneka barebe ni muzima, arareba, nareba nta mpamvu, nta muntu wo kwizera ubaho. Uzi ko wishe umuntu. Umugore yaje muri resitora, avayo. Ndagira ngo ukurikire filime. Umugore avayo, umusore ari hano aramureba, aba yigize mu umusore. Hano baraza kumuha tip. Ewana, umusore ucuranga neza, ucuranga neza, bakamuha udufaranga, bakamushyiriramo hariya. Urebe. Akash sir को देखा कहीं? अभी auto. Akashi ugeze umubona? Akashi aragiye. Ese umukobwa arabona Akashi ntari kumuvugisha muri iyi minsi? Akashi ntabwo ari kumuvugisha. Dore wa musaza bishe akiri umusore, yakinaga filime nziza, niwe wuyu yakinaga filime nziza te. Izi ni indirimbo yaririmbaga muri filime ze. सबसे बड़ी खबर आ रही है पुणे से, जहां सब Amakuru atari ivumba, umukinnyi wa filime yo muri za 70 Pramod Sinha yaraye arashwe. नदी के पास Iyi Pramod modoka ye bayibonye ku mugezi wa Indarayani, गाड़ी में था उन ndetse n'umurambo wa uri muri iyo modoka. Nurse Radha. Yadukina amafilime menshi, Nasirada yakinnye amafilime menshi. कर चुके Pramod Sinha ने Nyuma yo gukora n'abasitari benshi muri filime ze, yaje kubivamo, state के दंगल में atangira akazi ko kubakisha amazu anayagurisha. मुताबिक वो Amakuru dukesha umugore we, बैंगनी रंग के suitcase में ngo umugabo we ajya kuva mu rugo, cash ngo yagiye afite ikivarisi cyuzuye amafaranga 20 miliyoni, 10 miliyoni की जांच azitwaye. लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ खाली है, लेकिन Na n'ubu polisi iracyakora iperereza, gusa nta kimenyetso barabona. तमाम Urebe filime. बावजूद Umugabo, umugore yavuze ngo ajya kugenda yatwaye igikapu kirimo 10 miliyoni, ngo agiye kwishyura ngo iki n'iki abantu bubaka. Kwereka hano muri toilette yari waje kwihagarika, wari uri mu kabari, kumba ari kwihagarika ari isaha nziza. Yari kwihagarika muri iri ntwari, abona isaha nziza, yari ari kuyinyaraho isaha nziza muri iri ntwari, akiterura bahise bamufata. Wa kigoryi, iyo saha wayikuye? Iyo atanayikuye muri toilette z'abagabo, barakubita. Ndarengana, umugabo yarakubiswe. Iyo saha wayikuye he? Ndarahira, iyo saha nayitoraguye muri toilette. Barakubise isaha bayizana hano ku mugore. और ये घड़ी सिन्हा साहब की। Iyi saha yaba ari iya papa wawe wapfuye? मैंने ही सिलेक्ट की थी डैड के Iyo last. Saha ni njye wayihaye papa ku isabukuru ye. कुछ पता चला क्या? रात तक सब उगल देंगे। Ikirego mu gihe, dore ukuntu abantu babeshya. Umugore ameze nk'uwaje kurega kuri polisi, bahamagaye impumyi. Uyu ni wundi wacuranze piyano umunsi uwo mugabo yapfiriyeho. Akash. Uyu ni umwana wa mugabo wapfuye na mukase. Banyita Dani. पापा ने बताया था आपके बारे में। Papa yigeze kukumbwiraho, anyohereza n'ifoto yawe, ngo uri umuhanzi mwiza. उनसे last time. Yarambwiye ngo niwe wagiye mu rugo bwa nyuma. कैसे थे वो? Ese ujya mu rugo papa yari ameze neza? Yego, yari ameze neza, yari muzima. Wibuke baramubeshye ngo arimo hano mu nzu. Dore umugore ukuntu yijijisha n'uyu wamwishe. Akash जी का statement पढ़ो जहां उनके sign. Soma statement yanditswe n'iyi mpumyi. 2017 को मुझे Pramod Pramod Sinha yarambwiye ngo nze mu rugo rwe ku itariki 27 z'ukwa mbere, ठीक 1 बजे nze gucurangira we n'umugore we. Pramod जी वहां पर आ गए। Hashize iminota 10 ndi mu rugo rw'umugabo, yaratashye. तुरंत ही किसी builder के साथ Arangije ahita asubirayo yihuse cyane, asohoka mu rugo. Barabeshya bano babiri, nibo bamwishe. Uyu mupolisi n'uyu mugore nibo bamwishe, intoki ze barazivunagura. Dore ndi na muzima, ndareba byose narabibonye. Witamo umufunga, arabe aryamana n'uyu mugore. क्या बकवास कर रहा है? Sore kure y'imbunda, ceceka wakigwa. Kumbe nibyo yatekerezaga, nibyo yari ari gutekereza, tuwabaraburiza nkabashyira hanze. Sinha के कहने पर Bigeze saa 8, madamu Sinha yarambwiye ngo nigendere, bamuzanira hasinya. Ni statement ivuga ibyabaye wa munsi. Avuga ati: "Naraje ndacuranga, umugabo yaraje kuko yarahansanze, hashize akanya aragenda." Wavuga iki? Bahise bamuha n'ikiraka cyo kuririmba ku kiriyo cy'uriya muntu wapfuye. Abahanzi ubundi bakora akazi kamwe nk'aka Satani akiri mu ijuru. Satani ari mu ijuru ngo yari umuhanzi ngo wa danger, ndetse yari n'umuhitinzi. Ubwo rero abahanzi mwese munkurikiye mukora akazi kamwe na ko mwene wayo. Bacuranga mu makwe no mu biriyo, bakaza bakahacuranga kugira ngo umenye ko nta konje bagira abahanzi. Satani kandi nta konje agira. Umusore yaje gucuranga mu kiriyo cy'uriya mugabo. Pramod हमेशा मुझसे कहा करते Pramod umugabo wanjye yajyaga amubwira ती ही बिसार दे ngo dushyingure ahahise, की सुध ले। Dutekereze ejo hazaza. लेकिन आज आगे कुछ Gusa uyu munsi ndi kureba imbere hanjye nkabona nta hazaza heza mfite pe. Gusa nsigiye nde? सालगिरह पे वो मुझे अकेला छोड़ के चले गए। Ibaze ko ansize twenyine, agapfa ku munsi w'isabukuru igihe twashakaniye. आया और खुद late आए। Yari yabwiye uriya muhanzi witwa Kashi ngo sasa ncurangire. Si buri muntu ubonye ku kiriyo ari kuri roza umufata mu mugongo umubwira ati: "Mpore rwose, condoléances." Hari igihe uba ari we wiyiciye umuntu we. हो गया। Umubyeyi akaba yiciye umwana w'umugore, akaba yiciye umugabo, mwebwe mukabona ari kurira muvuga ati: "Shora mupfakazi rwose asigaye hehe se ubu koko?" Ko yago ari we wiyiciye umugabo. Umugore dore amarira ari kurira: "Ubu kuko ndapfakaye." Niwe wiyiciye umugabo n'umupfubuzi we, mwe mukabona ari kurira mukavuga turiya mugore yaraguye agorwa bwahe. Njye ko nta n'umuntu ubu nkigirira impuhwe, mwese nabonye muri babi. Abantu nzanira filime nziza nk'iyi nkabakubita mobile money yanjye, nkayabwira nti ndi muri MoMo, byibura iki n'iki, nsobanure ndi kunywa ku kantu bita iki n'iki, nkabona nta kintu mwohereje sha. Hano hari umukecuru. Uyu mukecuru aturanye n'uriya mugabo wapfuye. Umukecuru umusore wabe mubiri aracuranga, ni nka Kadafa acura fotora mu makwe mubiri, agafotora we na Cedric na Scott. Hari igihe biyicira abantu kugira ngo bafotore mubiri y'akazi kawe. ने speech में झूठ बोला। Amagambo uriya mugore Simi yavuze ni ibinyoma. Late नहीं आए। Pramod ntabwo yari wenyine mu rugo. रही थी। Njye nabonye ibintu byose, nturanye nabo. आदमी आया। Hari umugabo wari wabanje kuza muri uriya rugo rw'uriya mugore. घर जाने को वो तीसरा आदमी अंदर ही था, उसके बाद वो Mbere y'uko uriya muhanzi aza, D'Sa, Mrs D'Sa, मैं Gasani. Saint की principal. Mbere y'uko uriya muhanzi aza gucuranga muri iriya nzu, hari undi mugabo wari winjiye mbere. Njye nturanye nabo, ndabizi. Uwo mugabo ni nde? जी बहुत ही close friends थे। Pramod wapfuye yari inshuti y'umugabo wanjye. पर cheers करते होंगे। Umugabo wanjye kandi nawe yarapfuye, buno bari gusangira icyo kunywa mu ijoro. Komeza. मैं post office से वापस आई। Ubwo navaga ku kazi ejo, तीसरा आदमी lift में था मेरे nazamukanye n'umugabo muri ascenseur. के Uwo mugabo ahita yinjira mu rugo rwa Pramod. अंदर ही था जब Pramod आए अपने Ubwo Pramod yazanaga impano muri iyo nzu, uwo mugabo yari akiri mu nzu. Ni wa mupfubuzi, twe turamuzi. था। Iriya mpumyi yaje nyuma ihabasanga, wibeshye. ले वो अंधा आया। Impumyi yaje mbere y'uko nyir'urugaza. मैं आपको बोल रही हूँ। Ngenda kubwiza ukuri, iyo nzu yari irimo umugabo wa gatatu. Umugabo wa gatatu ni wa mupfubuzi. Ngiye nk'umuturanyi narabyibonera, biza abaturanyi babarunguruka, avuga ati uriya mugore yinjije umugabo, yinjije agasore. Strong body build. Uwo mugabo wabonaga ari umusore, yarubatse umubiri. देखूंगी तो जरूर पहचान। Mubonye nahita mwibuka. तीसरा। Uwo mugabo wa gatatu ye, ngiye mubonye namwibuka. Nyagasani, umutangabuhamya wa mbere arabonetse. वहाँ है, उससे पूछ लो। Casual, casual, जाइए जाइए। Genda ubaze uriya mugore, kandi umubaze utabikabije, nawe arabikwibwirira ko inzu ye iriya mpumyi yagiye kuhaza hari undi mugabo uyirimo, ni wa mupfubuzi. Uyu ni umuturanyi, b'abaturanyi nyine baba barunguruka ngo uriya mukobwa usohotse kwa Roki. ये पापा का favourite. Kumbi wanjye haba icyumba cy'amasengesho, hari igihe ntumira abahungu, abakobwa kinini. मुझे सिखाओगे? Wanyigisha gucuranga piyano? Yego. Uyu ni umwana wa nyakwigendera, ngo hari umugabo wa gatatu wari mu rugo rwanjye. अच्छा, वो पिछले हफ्ते की बात कर रही होंगी, वो pizza. Cyangwa wabona ari umuntu wari unzaniye pizza. Umva kubeshya. उसकी थोड़ी देर। Hari umuntu wanzaniye pizza mu rugo. Actually Mrs D'Sa help करने की कोशिश कर रही हूँ। Nimbura mugore yaragerageje gufasha, yari akoze uwo mukecuru umuturanyi, ariko rwose nta muntu wa gatatu wari uri mu rugo usibye wazanye pizza. ऐसा कल तो हाई टी हो गई। एक बंदे ने फोन करके सर का नाम लिया, बोला सर ने मर्डर करके बॉडी ब्रिज पे डाल दिया। अरे, काय झालं? Ikibazo cye. हळू हळू, ठीक है। Meze neza. Uyu ni wa mupolisi, afite ubwoba, yishe umuntu. बस निकाल रहे हैं सब, इतने दुश्मन है मनु के। Umugabo wawe. Sakana. Afande, usiko hari abantu batangiye gukwirakwiza, hari umukecuru umuturanyi avuze ngo gashobora kuba yarabonye umuntu usa nkawe. कहाँ रखा है वो बता ही नहीं रहा। सर उगलवा लेंगे, है ना sir? I am sorry Manu, एक बात बोलूं? Reka ngire icyo nkubwira. हाँ, उस सिमी के बारे में नहीं सोच रहे। Uriya mugore Simi nawe mu mukeke. उसने बुढ़े प्रमोद Ubundi gute yagiye gushyingiranwa n'umusaza? Uyu ni umugore wa fande wa mupfubuzi. और love marriage. Uriya mugore yashyingiranywe n'umusaza akurikiye icy'amafaranga. बाकी का क्या Dep Uriya mugore ashobora kuba yari afite umupfubuzi, kumva umupfubuzi umugore avuga amwicaye imbere ni umugabo we. साहब यही कह रही थी। Wabona ari byo uriya muturanyi madamu Di yavugaga. Sir, वो प्रमोद सिन्हा की पड़ोसन Ni umuturanyi wa Pramod Sinha. कर रही थी कि वहां कुछ Yavuze ngo hari umuntu wa gatatu wari uri muri iriya nzu. देखेगी तो पहचान जाएगी। Yavuze ngo anamubonye isura yamumenye. Mugende mubwire nyine, mushushanye, mubwire, mukore sketch. का मर्डर हुआ है, high profile case है, सॉल्व करोगे तो पूरे टीम का। Nyamara iki kirego gikurikirana umugabo wanjye, ubwo bishe icyamamare, iki kirego gikemuye bashobora kukuzamura bakaguha amapeti. Senior citizen है। घर जाके तफ्तीश करेंगे। Ngiye kujya kuri burigade, ibintu mbikurikirane. Reka njye mubwira umugabo agize ubwoba. खाया। Kutariye amagisi, umugabo agize ubwoba. Routine के। Baramubwira ati hari umuturanyi wamubonye. Uwo muturanyi amubonye yavuga ati uyu mugabo ngiye namwiboneye aza muri iyi nzu. Kwereka umusore yaje hano yampumyi ya pirate. Uyu mugabo ni muzima, ni muryegwe. Sophie, is everything okay? Meze neza, amaze iminsi akwepa Sophie. इतना odd क्यों behave कर रहे हो? Ese kuri kwitwara gutyo? निकल गए। मुझे दानी Ubushize wavuye kuri resitora utambwiye. बाद में बात करें क्या? Rebe. उस रात जो हुआ वो मेरे लिए सिंपैथी के लिए नहीं था और कैजुअल भी नहीं था, तुम्हारे लिए था, तो प्लीज ओपनली बोल दो। ये इनविजिबल टेंशन मुझे सूट नहीं करता, पिंपल्स आ जाते हैं मुझे। Bino bintu byo kwitwara nkaho utambona cyangwa udashaka kunyumva ngo twongere tugane ni bibi, biri kumbabaza cyane. Uko kumva umusore yifite ibibazo, yabonye umuntu yica undi, ku buryo uri kumva nta muntu akeneye kuvugana nawe. Medical से कोई Ushobora kuvugisha abantu benshi ugashiduka ubivuze byose. Urebe dore wa mugore yaje kureba wa muturanyi, yaje kureba mukecuru w'umuturanyi mushaka kubaraburiza. Hari imiti, hari ibinini by'umutwe waba ufite cyane. Yaje kureba wa mukecuru. Urebe umusore yaje hano. Murakoze. Umusore yaje hano yamumye ibeshya, ibonye nta muntu uri kuyireba. Simi, are you alright? Simi. Simi, umeze neza? Uyu yari kuza, dore ngo arashugunya umukecuru akamurenza etaje. Uyabibona, uyabibona, wa mukecuru baramwishora bibonye neti zimufata mu misatsi. Hey! Urebe yigira nkaho atamubona, kumba aramubona inyuma ye. Bumvishe induru y'umugore yishe umuturanyi we. Uriya muturanyi yari yabibonye. Yeah. पानी आधा घंटे में। पानी 24 घंटे। Sir ji. Amenities? Amenities. Yaje hano na fund. ये चश्मा मिला सातवें माले पर। Uriya mugore yamanutse kuri etaje ya 7, twabonye rinete ze. Balcony में पानी की वजह से पाँव फिसल गया। Menya yari ari hejuru kuri bariko akabura balance, akamanuka akagwa. वही औरत है ना जिससे पूछता। Kubeshya. हाँ sir. Such a sweet lady. अरे काम से। उन्हें बचपन से जानती थी। Yes sir, yes sir. Umugore arapfuye. Uyu ni umutangabuhamya wundi, impumyi ibyo byose irabizi. क्या कर रही हो? पूजा का टाइम हो रहा है, चलो। Yo. Katurore. Impumyi irabibona. Bishe indi nzirakarengane ya kabiri. Umugore yishe umugabo we, arengejeho n'umuntu wabibonye. We n'umupfubuzi we, dore nguriya. Ubinoza. Yo. Urebe umusore yaje hano afite ubwoba. Umusore afite ubwoba, ni muzima cyane. Icyo cyakoze uwo munsi cyaragiye kigufatira igiti kizirika. Sofiya, mfite ikintu cyihutirwa nshaka kukubwira, ngwino mu rugo byihutirwa. Yahamagaye wa mukobwa bakundana cyane. Kizano kimaze iminsi gikiye kuno umusore, kibona ari muzima. Uriya muntu ntabwo ari impumyi cyane, gihe urakimuneka. Rebe. Rani, Rani, Rani. Rani, Rani, Rani. Rebe. ये इधर, ये बेटा। Rebe. Yes. Wa mugore aje kumwisurira, nakwinjira. Listen. Ninde? Ni madamu Sina. Umugore aje kumusura. Uyu mugore atangiye kwica abantu. Aba bagore ni babi cyane. Hey! Umuntu arica umuntu kugira ngo atajya gereza, akica n'abandi bamukeka cyangwa bamubonye. बताया नहीं उसने तुम्हें? Ese ntabwo yakubwiye? लो ये। Akira, akira, arye. Rebe ko yamuhaye, uyu ararya. Abahinde bafite ukuntu basura bakaza baguha utuntu two kurya turyohereye. मैं तुम्हें personally thank you कहना चाहती Ndashaka kugushimira. हूँ। तुम्हारी वजह से दानी को बहुत हेल्प हो गई, सदमे में है ना बेचारी। Kuba wafashe umukobwa wanjye Dani, byibura ubu ngubu asa nk'uri kugenda amera neza. आप कुछ पियेंगी? W'ikawa yo kunywa? हाँ, I love. Cyane rwose, ibangukane nyereke imbabazi. Hey! Umusore bamuketse kuzuye umugore kumwisurisha, atereka hano ku kagaze ke. Afite ukuntu ibintu byose bigiye bipanze ku murongo, arareba, ariko abikora yigize nk'aho ari impumyi. Uyareba, afite ukuntu aza yikabakabisha nk'aho atareba, arareba kure hano. Urebe, suka hano. Ni muzima, ni umusore yibera muri geto nk'andi maniga yose, ni akageto. Umugore hano yambara ikimasike arebe ko akanguye umusore. Uyu musore ni umuhanga cyane, we yigize impumyi imyaka myinshi, nta kintu wamukangisha. Isukari nuko ayizana, yibaraguza, agira akira atya. Uyu musore ndi gukanga ntakangikera kuko si impumyi. Umugore yaje kuneka menye uyu musore ni muntu ki. Amazina nyakuri y'umugore bamwita Tabu, yarazikinnye shawe, yagukina ibifilime byinshi. Uyu aramureba, aramucunga uyu mugore. Niko azana icyayi aho uno mugore aramune. Ariko uyu mugore si muzima. Iyo wakoze icyaha nta muntu wizera, n'uruhinja iyo rukubonye uravuga ati uriya rwana wabona rwaragwingiye, rubasha no kuvuga kandi ari uruhinja rw'umwaka cy'amezi. Nta muntu wizera. Umugore arangije akurayo uburozi, asuka mu cyayi cy'umusore. Arashaka no kwica impumyi. Nyagasani, asuka mu cyayi cy'impumyi. Uburozi, yongeramo ubundi burozi. Umusore ari kubireba, bari kumuroga, areba. Umugore aranywa, umusore bamuhaye uburozi, areba. Azi ko nzashaka ahantu njya nkigira impumyi nkabareba we. Iki cyayi kiraryoshye. Ma'am, दानी घर पर भी यहाँ। Umukobwa we Danise wagiye umubwira akaza hano akaba ari umutoreze. It's very convenient. Hano mu rugo ngira piyano. Umusore yanze kunywa, ari gukomeza avanga, atanywa, avanga, atanywa. Bamushyiremo uburozi, aravanga, atanywa. Umusore azamura anywe, aravanga, atanywa, arahuha, atanywa, ariko kutanywa Coffee ठंडी हो जाएगी। Nywa iyo kawa yawe idakonje. Urabizi, reka nzane biswi, reka nzane biswi. Ahita akimena abishaka. मुझे मालूम था। Nari mbizi kureba, nari mbizi. Umusore ahise amena icyo abishaka. नाटक। Rekera kwishisha. चश्मा उतारो। Kuramo ibyo birinete, ndabizi kureba, ndakubonye. Urebe, hey! Fake blind. Kubeshya abantu ngo uri impumyi, kumurasa kumbe nta masasu arimo. Meet fake gun. Nanjye imbunda yanjye ni iya fake sike. Umusore yarabarebaga byose. Hey! Umugore arabibonye, umusore bari baramuketse. Umugore yarasetse, asekana agahinda. Ma'am, I'm sorry. Madamu, mbabarire. लफड़े में पड़ना ही नहीं। Ibibazo byanyu sinshaka kubyinjiramo. घर में आने क्यों दिया? बाहर से निकाल देती। Uriya munsi ubundi iyo unsohora mu nzu sininjire, nari nzi kuri impumyi. Mrs डीसा भी सब। Kandi umuturanyi yari ari kutureba. भी बेचारी। Ubu yapfuye, yapfuye nawe. क्यों कर रहे हो तुम ये नाटक? Ubundi kuki ujijisha abantu ngo uri impumyi? As a musician मुझे लगता है कि जब मैं नहीं देख पाता अंदर से म्यूजिक और Nk'umuhanzi, iyo nigize impumyi nibwo mbasha kubona focus, nkacuranga ibintu bizima. I thought it was harmless. Ni igitekerezo cy'ubugoryi nagize, ariko ndavuga ati reka mbikore, ariko nta muntu nshaka guhemukira. कौन जानता है तुम्हारे इस experiment? Ni bande bazi ubushakashatsi urimo bwo kwigira impumyi kugira ngo ubone uko ucuranga? किसी को नहीं पता। Nta muntu uzi ko ndi impumyi, wenyizera. Problem नहीं होगी। Nta bibazo nzaguteza. Nimba warishe abantu ntibikoreba n'abo bantu wishe. London जा, I'm going to Ngende, ndakuva muri uyu mujyi nkigira mu Bwongereza n'ubundi. चला जाऊंगा मैं। बैठो, बैठो। Cara hasi tuganire. Nyagasani, uyu mugore n'umupolisi ukomeye bishe umuntu. तुमने दानी को तो कुछ नहीं बताया ना? Umukobwa wanjye Dani hari ikintu wamubwiye? Oya. क्योंकि देखो, nyine दानी के father Pramod के साथ Papa Dani ni Pramodi. ठीक ही था। N'uriya mwana twari twishimye. Mohar is just a good Umve. और पम्मी तो मुझे सरप्राइज देना चाह रहे थे। Umugabo wanjye yashatse kunkorera surprise. मिला surprise. Ariko byarangiye wari utunguwe. बाहर ये सोचते कि मैं अंधा हूँ। Abantu bose bazi ko ndi impumyi, rero bivuze ngo ibyawe ntabyo nabonye. मैंने तो Nta kintu nabonye, madamu. So just calm down. We tuza, ntugire ubwoba, nta muntu nzaguteza, mutananyicira ubusa. Umusore guhaguruka, tangira kumva atameze neza. Umusore guhaguruka yikubita hasi, turashize. क्या हुआ? Bigenze bite, madamu? Turiya tuntu wamaye ni winjira nkarya, washyizemo ibiki? Wangaburiye ibiki? Nyagasani, wangaburiye ibiki? Uyu musore yagaburiwe ibiki? Umukobwa icyo yakoze, madamu yarabanje afunga hano. Umusore sinzi ibintu bamugaburiye binjira. Uburozi bagiye kubushyira mu cyayi, ariko hari ibindi babanje kumugaburira bari kwinjira. Turashize. Bya bindi mupfa kurya ibintu muhawe n'abagore. Umugore amubonye yica umugabo we, akaguha ikintu ukakirya. Sha, rubanda muranatinyuka, cyane cyane umuntu bita Pazo, King Pazo. Cyakweze niko kiba kivuye cyake, nimba kinywa ibiki. Urebe hano hari ipusi, ubu nayo wabona yishe umuntu wishe abantu, avuga ati niriya pusi zandiga. Umugore akomeje kwica abantu. Impumyi yacu sinzi ibintu bayihaye, bayihaye ibirozi. Yikubise hasi, sinzi nimba idapfuye. Barakwereka hafi aho, hafi aho, hafi aho. Thank you. Hano hari uri kugura ibyo agura. हाय दीदी, दीदी। Bite, madamu? देख लो ना, आप मुझे 50 रुपए। Hano hari video nshaka kukwereka, ukampa amadolari, amarupi 50. ठीक है। Weyikande nubona iryoshye amadolari 50, amarupi nako. Ni cya cyana cyo muri karitsiye kimaze iminsi kineye kuri uriya musore ko ashobora kubareba cyangwa kureba. Hano abona umusore ari mu turimo two mu rugo, ari guteka icyayi cyane. Wese icyayi ntasanzwe agiteka. Nanjye turi kumwe, mpa 50 yanjye. Waririmbye si ye kobwa avuyeyo. Akashi, Akashi azi gusura Akashi. Akashi twasize bamuroze, sinzi nimba atapfuye. Katururi kingura hano wapi? Urebe arasona wapi. Kumbe yahise akingura yiyambarishije ubusa, yambaye ubusa arakingura kugira ngo bigaragare ko uriya musore yari ari kubikurikirana abinoza. Rebe yeah. Akash! Akash, wari uri kunca inyuma. Hey, wari uri kunca inyuma wanananiwe waguye agacuho. Kumbe Akashi bamuroze bamwambitse ubusa, umukobwa agize ngo bari bari kumuca inyuma, yaguye n'agacuho, yakoze cyane, niyo mpamvu ubona asinziriye. Pramod के जाने के बाद मैं एकदम अकेली हो गई। Nyuma y'uko Pramod umugabo wanjye apfuye, numvishe ngize irungu. मेरा सहारा Naje rero iryo rungu kuritura Akashi ndeka bimfashamo n'amadepresiyo. Urangije ufatira n'impumyi wamufatiranye. And he's also wild in bed. क्या उसने तुम्हें भी बोला कैसे 14 साल की उम्र में बहुत Ese yakubwiye basi ko yabaye impumyi afite imyaka 14? Wanga no kumugirira imumutura hasi. अंधा नहीं है। Uyu muhungu ntabwo ari impumyi, yarakubeshye. Ngo iki? Uyu mukobwa amenye nawe yari amaze kubibona. Ntabwo ari impumyi, nanjye nibwo ngibimenya. Abonye video ya kariya kana kari hasi. छोटा बच्चा है ना नहीं। Ubaze akana kari hasi, uyu musore ntabwo ari impumyi. जाके पूछो ना मुझसे क्यों पूछ रही हो? Umubaze wibaza njye. My God. Nyagasani, kabeshya uyu musore, kumbe cyamuhaye ibirozi, sinzi nimba atapfuye. Anyway, Ubizi मैं चलती हूँ। ikiruta reka ngende, guma hano. You stay. Guma hano, ahubwo njye reka ngende, n'ubundi mwese muri indaya, gumana n'indaya ngenzi yawe. Message दे देना। Umumbwirire ngo वो फ्रैंकोस का पियानो वो बिक गया। Muri ya resitora na piano yari irimo bayigurishije, ntazigora asubira kuhacurangira kwa Franco. Umukobwa arakinca inyuma kibesha abantu ngo ni impumyi, ari kizima. Abatubuzi babaye benshi. Madamu, amafaranga yanjye, amafaranga yanjye. Yeah. Rebe musore, sinzi nimba batamwishe, bwarinze bwira muri iryo joro bwarishe. Kurikira filime. Umusore gukanguka, dore amaso y'ukuntu yabaye, dore imboni y'amaso yari umukara ukuntu yabaye. Nyagasani, yafunguye amaso abona nta kintu ari kureba, arongera arahumiriza gufungura amaso nta kintu ari kureba. Uyu musore yari muzima, noneho bamugize impumyi OG, bamugize impumyi OG. Nyagasani, turashize. Abagore ni abagome bo mu Buhinde, bo mu Buhinde. Nyagasani, umusore wabeshyaga abantu ukinisha ngo kurya ugahaga, yagiye abeshya abantu ngo ni impumyi, barayimugize ya nyayo, barayimugize ya nyayo. Noneho azabisobanure, bamugize impumyi ya nyayo. Dore imboni z'amaso z'ukuntu bazigize, bazihinduye umweru. Nyagasani, wagira ngo yarwaye amasha, arya bayita amashaza. Nyagasani, dore imboni z'amaso ukuntu bazigize. Musore avayo, umugore amuroze kuba impumyi yenye. Sinabonye ukunda kuba impumyi se, ntago amwishe. Wankoreye ibiki? Niyo yaje umuza. Nta kintu ndi kubona, nta kintu kimwe ndi kubona. क्यों? तुम तो 14 साल की उम्र से अंधे थे ना? Si umaze imyaka myinshi wigira impumyi se? मैंने पेपर में Nabisomye mu kinyamakuru ngo niko wavuze. Wa mugore unkoreye ibiki? Aturure amugize impumyi ya nyayo. Yo, n'ibiki wanshyize mu maso? मुझे डॉक्टर के पास जाना है, मुझे डॉक्टर के पास लेकर चलो, अभी डॉक्टर के पास लेकर चलो, नहीं तो मैं सबको बता दूं। Njyana kwa muganga bitise, ndabwira abantu bose ibyo wakoze. Genda ubabwire, पास जाओ, पुलिस के bwira abanyamakuru, babwire ko wabeshyaga kuri impumyi utariyo. Pramod Sinha का मर्डर कर दिया और मुझे अंधा भी बना। Genda noneho abantu bazi kuri impumyi uvuge ngo nishe umugabo wanjye ndangije nkugira impumyi, n'ubundi bari basanzwe bazi kuri impumyi, urebe ko hari umuntu ukwizera. Nta muntu wakwizera byo. अपनी म्यूजिक पे ध्यान दो, आर्टिस्ट हो ना तुम। Si bambwiye ngo uri umuhanzi se? Noneho nizere ko ubungubu ugiye kwibanda ku muziki wawe, ngo biguha inspiration ngiyo utari kureba. Nizere ko nugiye kunoza umuziki neza ukajya uririmba ngo akana ni urugi kurushaho. Uyu mugore ni umugome, ahamagara cya cyana, ni icyana cy'imihanda cyo mu Gatsata cy'ururara kiraho. Ewana. क्या तुम्हारे फोन में? Telefone yawe irimo ibiki? देखोगे? Harimo video ushaka kuyireba? Kandi bagakubita amafaranga ni akamayibobo. Yana, njye ndi hasi y'amafaranga nzayakurira. ये Video zana nkwereke wowe. चला गया। Cyana cyaguze telefone ya Itel A58. मैं जानती हूँ तुम अंधे नहीं हो। Ndabizi ntabwo uri impumyi. Ese ni bande bandi uryamana nabo nyuma yo kunca inyuma kuri Simisi na Sofiya? Reka nisobanure, yahamagaye Sofiya. मैं रिपोर्ट कर दूंगी। Njye nanakurega kuri polisi ko uri umutubuzi wigira impumyi. कि गाना लिखो। Noneho nakurega nabyo ukabyandikamo indirimbo. N'uwo yari agiye guhamagara ngo aregere yarakaye ngo yamuciye inyuma, bari no kumubwira tubeshye abantu ngo uri impumyi utariyo. Nabonye muri video y'akana kari gafite kumva umugabo noneho yabaye impumyi ya nyayo. Uyu musore nta muntu wamwizera, ntabwo yajya kuri polisi ngo abwire ngo njye rero burya ngo kera nabeshyaga abantu ko ndi impumyi nariyo, ngo nza kubona umuntu yica undi, ngo noneho barandoga mba impumyi, kandi bamaze imyaka bakubona imihanda uri impumyi, bahita bavuga ati ahubwo uri umusazi. Cya cyana cyaje hano yambaye bobodo y'umwana gukingura hano yarabyiboneye. Umwana uyu murara niwe wavumbuye ko uyu musore ari muzima atari impumyi, none arabyiboneye amaso yahumye. Uriya murara niwe ubizi. दिया क्या मतलब अंधा कर? Wamugize impumyi gute? कैसे क्या, 100 तरीके हैं। Nabisomye kuri interineti, wabonaho uburyo bwose. हो गया। Interineti nayo yaziye igihe ujya muri gukandikamo ati ni ibiki waho umuntu yabirya akaba impumyi cyangwa se agahita apfa bigenze uku n'uku. क्या कोई Ibintu byose biba kuri interineti, ariko mwe ikibazo mujya kuri interineti mugiye kubaza ngo ni ibiki se ngo umuntu yarya ngo byongere akanyabuga. Njya mbona Savimbi buri gihe. ऐसी जो मिनट थी यार, तुम कौन सा फोन उठाती हो? तुम भी तो मैरिड हो। थी तुमसे 1000 गुना अच्छे आदमी से। Njye nari nifitiye umugabo mwiza no kukurusha. घर में गन लाने की जरूरत Icyo wakoze nicyo, wazanye imbunda mu rugo uwo munsi. तो कांड नहीं होता। Iyo utaza kuza ngo umwice ntabwo yari gupfa. भी कर देता मुझे। Wabona iyo utamwica ari no kumva ko nari namuciye inyuma. और खून पे खून, मर्डर पे murder. Wigize umuntu mubi, akimara kudufata wahise umwica. Ubundi wamwiciraga iki ko umugabo wanjye ubundi iyo utamwica abona rero kumbabarira? Yatangiye gusubiranamo umupfubuzi n'umupfuburwe, umupfubuzi n'umupfuburwe. Ese ko aba abapfubuzi haba n'abasore bitwa abapfubyi? Ubwo barahararika abapfubyi n'abapfubuzi. Kwereka kuri none wari waje hano aza kureba agapasiporo ke ashyira mu mufuka. Umusore ni impumyi, amaze igihe agerageza kubaho yigize nk'impumyi, akishyura utuntu mu maso ngo atareba, kugira agerageze kwitwara nk'impumyi, kugira arebe ko abasha gufokasinga ku muziki we agakora umuziki mwiza. Katururi ari mu nzu, baje kumuniga, baje kumuniga, baje kumuniga, bamwice bamukureho, ejo atazajya no kuvuga ngo bamuroza bimpumyi. Iki kigabo ni cya gipolisi, ejo atazajya no kuvuga ngo twa du nyagasani. Katururi kije kumwica banamukureho, ejo ashobora kugenda akavuga ngo ngiye ngo narabiboneye nibo bagize impumyi, ntiwamenya. Katururi yeah. Katururi yeah. Umusore aracika, aracika, ntago ari kureba. Urebe. Open the door. Muntabare, muntabare, mukingure umuryango, muntabare. Hano abantu babiryamiye, hari igihe ukomanga bakavuga tubone nyir'ibyondo uje kwishyuza, bakigira nk'aho batarimo. Abanyamujyi ntabwo wamukomangira ngo agukingurire, cyangwa ugasanga bari kurya ntabwo bagukingurira. Jya buze umutabara, turi mu masaha yo mu gicuku nijoro, moto buri umwe aba afite gahunda ze yirukanka. Nyagasani, umusore ntabwo ari kureba nawe ndebere ibyo bamukoreye, arazira kuba yarabonye ukuri. Ubundi hari ibintu uba utagomba kumenya, umenya ukazira. Aragenda akubita umutwe ku byuma. Nyagasani, polisi yamukurikiye, arashaka kumuhuhura akamurangiza bigishyushye, bigishyushye. Urebe iyi filime, ikigabo kiza hano yo. Hey. Bwarakeye cyaramubuze umusore, dore ukakubita umutwe ku cyuma. Bwarakeye byaraye bigenze ute? Katurori hano gari ya moshi iri gucaho, ukuntu muparika ku ruhande igaca, ntago birababaho hano, ntazihaba. Hano ntago bataye. Umusore yabyutse yisanga ahantu mu gakirinike kwa Yongo Pari. Nindi kumbe yisanze kwa Yongo Pari. बताना मुझे हाथ। Winkoraho, nkoraho. Relax mister Akash, relax. मैं डॉक्टर स्वामी, तुम मेरे लिए। Banyita Yongo Pari, aka ni akavuriro kanjye kari Kicukiro. कौन लेके आया मुझे? Ninde wanzanye hano? मुरली रिक्शा वाला। Ni Muriri तुम्हारे nanjye utwara moto. Passport मिला और 6000 क्या? Twagusanganya 6000 na pasiporo, tubigushyira ku ruhande. Uri umuganga? Sir ये मेरा आंखें damage. Amaso yanjye bayangije. करूँ आप लेकिन आप अंधा। Amaso uyu mugabo asanzwe ari impumyi, ariko मेरी आंख uriya ni wa mugore ucuruza amatike, yajyaga amugurisha amatike ya loto. लगता है cornea damage हुआ है। Yana, bisa nk'aho imboni yawe yangiritse, ariko umuganga w'inzobere yamfasha. हाँ, चलते, relax. तुम already hospital में हो। Jyana kwa muganga, nta n'uri, ni kwa muganga. Ngewe Yongo Pari ndagukoraho. 7 बजे, 7 बजे आएंगे शाम को। Just relax. Tuza. मैं तब तक तुम्हें टिटनेस का एक शॉट दे देता Reka ngutere urushinge. हूँ। मुट्ठी बंद, अंगूठा अंदर, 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 अंदर। Umusore hano baza kumutera igishinge. बस। Urebe, kumbe si ukumutera urushinge, ahubwo abaginga bari kumuvomamo amaraso we. Aho kumutera urushinge, Yongo Pari yamuvomyemo amaraso. Iri vuriro ni ivuriro nyabaki? Aho kumutera urushinge bamuvomyemo amaraso. Umusore yaje hano, kingura idirishya, ni aho arwariye. Yabaye impumyi buno tayari, ntabwo ari kubona. कल रात को जब तुमने मुझे उठाया वहां से, तो किसी को देखा क्या तुमने? नहीं। Yeah. कोई मुझे मारना चाहता है। Hari umuntu ashaka kunyica, hari ikibazo. अभी मैं आपको ऑटो से पुलिस स्टेशन छोड़ के आया था। Nagiye kuri polisi, naragutwaye nkugeza kuri polisi. Uyu ni wa mumotari wamutwaye, utwara moto. खाओ साहब। Yakuba. मैंने ना इसके पहले आपको देखा Njye nawe twigeze duhura. किया था। Wajyaga ungurira amatike ya loto. Hi, wajyaga ungurira. बराबर साहब। Wumve, ni wa mugore bajyaga amugurira amatike ya loto n'iki. आदमी को 10,000 का लॉटरी लग गया मालूम? नंबर बोलो। क्या नंबर? अरे वो आपको किसी को फोन कर। Nta muntu ushaka guhamagara se waza akagufasha? Oya, nta muntu mfite. Bano bikangamo. Family में कोई भी नहीं? Nta famille ugira se wahamagara byibura ngo baze bagufashe? Wapi. Girlfriend, boyfriend? Nta nshuti, nta chéri w'umukobwa cyangwa umuhungu. Ibaza, ariko hari n'igihe yaba ari umutinganyi. Doctor आएगा तो बताना मुझे आप। Muganga nagaruka mwe mumbwire. Iyo ngo pari umusore ni akavuro yisanzeho. Ndagira ngo ukurikire filime. खाने के बाद ये ले लो और सो जाओ, हाँ? Numara kurya uhita ufata ibi binini, biragufasha kuruhuka. Umusore yaje hano, ndagira ngo urebe filime witonze. Muri iryo joro iyo ngo pari aragaruka, ni wa muganga. गाड़ी से मेरा सामान ले। Nzanira ibintu biri mu modoka ya sha madamu. Done. 50,000 advance. Yo kubita 150,000, uceceke, mufashe 50 by'avance. 2 lakh रुपए। Urampa miliyoni 2. जाने दो क्या। Miliyoni 2 zikize? क्या करेगी उस बंदे का? Uriya mugabo ni impumyi, ntacyo amariye. Umusore baje kumucuruza ku muganga we, abantu barabacuruza. Fata 50,000 na avance kugira ngo uriya musore tumukuremo impyiko ebyiri. Kuki impyiko ebyiri? Niba umukuramo impyiko ebyiri arapfa. Uriya musore baje kumucuruza, ni impumyi, bamukuremo impyiko. चार पांच बार ट्रेन आएगी, गज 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 किसी को। Uriya musore n'ubundi twamutoye ameze nk'uwapfuye, n'ubundi ntacyo amaze, reka tumukuremo impyiko ebyiri. Hano uwamutoraguye akamuzana kwa Yungu Para yaraje kumugurisha. ठीक लग रहा है ये सब? Bino ntacyo bigutwaye? भीख मांगती थी वो, तेरे को ठीक लगता था क्या? हाँ, चल अभी। Ngwino wana. ये अपन को 2 लाख मिल रहा है, चल फटाफट। Uyu musore tumukuremo ziriya mpyiko, baraduha miliyoni 2 wana. Bagiye kumukuramo impyiko. Akash. Kash. So eye specialist आ गया क्या? Genda, umuhanga mu byerekeranye n'amaso, genda kuvura amaso. Bagiye kumukuramo impyiko, katurore. इधर, left, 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 right on करो। Sir, आपका hospital इतना खाली खाली क्यों? मैं अकेला पेशेंट हूँ क्या यहाँ पे? कोई आता जाता नहीं है क्या? Urebe. पुराना हो गया ना ये, अभी हाईवे पे नया खुला है तो सब लोग वहाँ चले जाते Hari ivuriro rishyashya riri hano hafi, हैं, मोर gold. Abantu bose nibo bajya, ariko ntabwo baturusha kuvura. Aribaraguza. Uyu musore bagiye kumukuramo impyiko. T shirt उतार दो। Kuramo iyo shati yawe. Umusore akuramo. हाँ, घड़ी उतार दो, पैंट ढीला कर दो, पेट के बल लेट जाओ। पेट के बल, पेट के बल लेटना, शाबाश। पैंट ढीला कर लो थोड़ा। शाबाश, हाँ बस। Umusore yaje kuryama, urebe telefone irasona. अब तुम भी फोन करोगे मुझे? हाँ मैंने Uri kumbangamira wana. Laddu के लिए एग्जाम तक Genda banzimishe telefone nukomeza guhamagara. Exam में उसकी help करो। Umwana amufasha kuri ibyo bamuhaye gukora ku ishuri. Byari umuntu ngiye kubaga. Yumvamo kubaga. Mubaga nde? Mubaga nde? Umva, tuza, nabeshyaga, tuza. Mubaga nde? Mugiye kubaga nde? Umusore bamunigira hasi. Yumvisha avuga ngo bagiye kubaga kandi yari azi ko bagiye kumufasha. Mwamukuyemo impyiko imwe, ariko hano hari umusabira ngo bakuremo impyiko imwe. Kubita umugero umukecuru. Hano uri kumusabira ngo bakuremo impyiko imwe. Urebe, miliyoni 1 irahagije wana, ntabwo nabaye ebyiri. Wumve umusore. आपके हाथ में लगे शक्कर। Bamukubise igishinge. We nakubonye ufite tatouage y'ikigirwamana bita Shiva. Aravuga wa mugore ucuruza amatike. Umusore bamuteye igishinge, aricyo jambo avuze, ufite tattoo. Umusore ufite tatouage y'ikigirwamana Shiva. Ibuke yajyaga abibona uriya mugore akimucuruza amatike, yajyaga abibona. Uyu arabanza amushyiraho akamenyetso, urebe yo katururi, urebe. 1 crore. Miliyoni 10 sha. Doctor इसको कैसे मालूम? Ariko mu gutaramubaga yabwiwe n'iki ko mfite tatouage y'ikigirwamana Shiva? Buriya nareba tukaba tugiye kuri kubaga umuntu watubonye. Umusore byarangiye batamubazi kubera iryo jambo yavuze. Bityo mbere yararebaga uriya mugore amugurishaga amatike, yajyaga yamugurisha akabona tatouage afite ku kaboko. Ari hano aryamye, yababwiye ati nubwo mugiye kunyica, ngo ngewe nabonye tatouage, yenda kuzuye wa mugore mugiye kunkuramo impyiko. Uyu muntu arareba, ni umumene. Baje kumubyutsa, kumukuramo impyiko babiretse, babonye areba, baketse ko areba. सब ठीक है? Byose bimeze neza nyakubahwa tu. कुछ नहीं हुआ बहू। Byose bimeze sawa. ठीक है बहू। Bimeze sawa. Kwikora yumva ntabwo bamubazi. Good morning. Mwaramutse. Bagize ubwoba, baketse ko ashobora kuba atari impumyi. ठीक है बहू। Byose bimeze sawa nyagasani. नसीब वाला है। Ugize amahirwe. ये डॉक्टर तुम्हारा दोनों किडनी निकालने Uyu muganga ashaka kugukuramo impyiko ebyiri, लोग को 2 लाख मिलने वाला था। akatwishyura miliyoni 2. वो तुम बार बार 1 करोड़ 1 करोड़। Urangije utangira kutubwira ibintu bya miliyoni 10, miliyoni 10, turavuga ati izo nizo dushaka. तुमको कैसे मालूम मेरे हाथ पे शंकर? Ubundi wamenye gute ko ufite tatouage y'ikigirwamana Shiva ku kaboko? Wambaye n'isari, amubwira ibara yasara akunda kwambara. Ufite imisatsi y'umukara. हाँ मुरली तू छोड़। Naho we Muriri uracyari muto. उम्र में भी और हाइट में भी। Uyu mugore aragusumba. Yajyaga babona bose. जैसे बाल हैं तेरे। Amubwira n'imisatsi afite ikarase. है ना तू? Ndetse uri umufana wa Aishwarya Rai, ndetse ufite n'ifoto ye ku kamoto utwara kuri ka rickshaw. मुरली ये शंकर भगवान। Yewe, uyu musore nubwo atareba wabona ari yaravukiwemo rwose n'ikigirwamana Shiva. Musore, uri kubeshya abantu ko uri impumyi. Madamu bamutinye. तेरी लाइफ की सबसे बड़ी लॉटरी हूँ मैं। Mushatse mwamfata neza nabakiza. Urashaka kuvuga iki? Mumfate neza mbakize, niyo magambo umusore yababwiye, ngo mumfashe neza nabakiza. Urebe filime yo yaje hano. Leonari yo fande yaje hano. Hello madam. Umutwe ejo barawumennye. All data records की इंक्वायरी थी। Nari nje hano ngo tuganire ku kirego cy'umugabo wawe wapfuye. Kumbe ntabwo aricyo kiba kimuzanye. Bano bararyamana ndetse bishe n'umuntu, baba bari mu mipango yabo. ये कैसे हो गया? Wakomeretse ute? कुछ नहीं, कल terrorist encounter था। Leonari, nagiye kurwana n'ibyihebe. बहुत दर्द हो रहा होगा ना? कुछ खास। Menya wababaye. अच्छा वो आकाश, तुम भागे। Akashi yacitse, turi kumuhiga. Akashi ni wa musore wacu w'impumyi. की गर्लफ्रेंड के जो फोन कॉल्स है। Telefone ya chérie we twayishyizemo udukurura amajwi, namuhamagara turamenya aho ari. Urebe. और ये सब तुम्हारा ना? Ibintu byose buno byabaye ibyawe, imitungo yose. Impumyi ishobora kuvuga. उसे। Iriya mpumyi yishake uyice, uhita acaho. Iriya mpumyi yishake uyice. Ati impumyi ishobora kuturaburiza. Umugore avayo aratashye. Kuri yaje mu rugo iwe. Leonari ino hano kugera hano asanga impumyi yaje mu rugo rwe iri kumwe n'umwana we, wa mwana biri mu kazi. Mrs Sinha. Madamu Sinha, nta kumutinya nta no kumubona. Ejo nzagira Londres. सोचा जाते जाते दानी से मिलता है। Nari nje guhura n'umukobwa we Dani mbere yuko ngenda. Wibuka mwigisha piano. Nyagasani, umukecuru yikangamo. Uzi ko warahemukiye umuntu aho kugira ngo aguhunge akazi iwawe? मैं कहीं ड्रॉप कर दूं तुम्हें? Utware ngo lift. हाँ जरूर। Cyane, mpa lift, mpa lift urebe. Chinese लाऊं वापसी में? Whatever you like. Mwana wanjye, nze kukuzanira ibiryo by'Abashinwa. Yahise aza mu modoka ye wa mukecuru, wa mugore Leonard ino hano yo negire negire. Hamagara uyu Akasha ari mu modoka yanjye. एक काम करो। Dukora iki? वहीं गाड़ दूंगा सलीम। Muzana ahitwa Range Hills, aba ariho mwicira. की मौसी का फिर से प्रॉब्लम हुआ है मिल। Umugore wanjye agize ibibazo, nihutiye kureba ko namufasha. Akazi kandi ahita agata. बोलो। Mbwira. मैंने तुमसे कहा था ना मैं चला जाऊंगा। Nakubwiye ko ngiye kuva muri Pune nkagenda। फिर भी तुमने मुझे अंधा कर दिया। Urangije uhitamo kungira impumyi। तुम्हारा वो ठुला boyfriend We n'uriya ngo ni chéri wawe से मारने की कोशिश की ये। Yagerageje kuza kunyica ndacika। Market SC stand पर सो रहा हूँ मैं। Maze iminsi 2 ndara ahantu habi। अच्छा तो तुम्हें नहीं पता ये। Manu hariya yakwatatse wikugira nkaho utabizi। मुझे मेरी आंखें वापस। Ndashaka ko munsubiza amaso yanjye wishe। एक डॉक्टर ने कहा है कि तो हो सकता है ऑपरेशन हो सकता है। Muganga yambwiye ngo babazi ino mitsi ya cornea ngo bushobora kongera nkareba। 10 लाख रुपए लगेंगे। मुझे 10 लाख रुपए दो। Ndagira ngo mpe amafaranga चला जाऊंगा। Njye mu Bwongereza kwivuriza, cyangwa mbivuge nta mafaranga njye kwivuriza mu Bwongereza. Aje kumutera ubwoba, nta mafaranga njye kwivuriza mu Bwongereza. नहीं। Can you hear me? Mve. Bakomeje imbere। 10 lakh ये तो जेल जाओगी। Nutama miliyoni media में सबको बता दूंगा। 10 urafungwa. Miliyoni 10। Compensation. Yego, bari mu modoka bano badutwaye Hyundai, ariko ubu ngo ntibampa amafaranga ngo mbatwikire. Batarajya kure kugera hano hari akamoto kaparitse imbere. Akamoto kaparitse hano ni ka gamoto ka wa mugabo twabonye bamwe yabwiye ngo yabakiza bamwitwayeho neza, kari ifoto ya Shuwari ya Rey Kamuriri. ए, We. गाड़ी हटाना रास्ते से दिखता नहीं। We, ko wafunze inzira wa muginga, ni ibiki? Auto ने रास्ता रोका है। Hari akamoto gaparitse mu nzira। Aishwarya Rai का फोटो लगाया गया। Ako kamoto ni kari ifoto ya Shuwari ya Rey। तुम फिर से देख सकते हो। Nanone wongera urareba, ahita amushyiraho ibintu abihumeka asinzire. Bagushyira muswara ibintu bimeze nk'agafu bakagushyira ku mazuru, iyo ubihumetse uhita usinzira ako kanya. Ba barara bamwe bari bagiye kumugurisha ngo bamukuremo impyiko bahita babyivangamo, batangiye gufatanya. Yababwiye ati mwe nabakiza munyitwayeho neza. Kature yari hano. Hey! Impumyi itangiye kwihorera, irashaka abahe amafaranga ijye kwibagisha amaso. Hano guhamagara nimero ya wa mugore ajya kuryamana nawe ntabwo iri gucamo। Chinese पोहे बनाए मैंने आज। टेस्ट करके बताओ ना कैसे है। Kuko yatashye nawe afite umugore nubwo amuca inyuma akajya ahandi। उन्हीं दिलो क्या हो गया? ठीक हो? ये दुख रहा है? तुम खाओ, मैं देखती हूँ। बताना कैसा बना। Itaba telefone, ndaje urebe। Super. Uyasigara arya, uyaza kwitaba। Hello. Hello, मैं डिटेक्टिव इस्माइल बोल रहा हूँ। क्या मैं रसिका जी से बात कर सकता हूँ? Navugana na madamu Rasika? हाँ मैडम, वो Rasika। Actor Pramod Sinha थे ना, उन्होंने मुझे हायर किया था। उनको डाउट था कि उनकी बीवी का किसी के साथ अफेयर है। Umva, ngende umukinnyi wakiniraga filime n'uriya mugabo wapfuye Pramodi। Video है और वो खुद तो ऑफ हो गए प्रमोद सिन्हा, तो मेरी फीस कौन भरेगा? ये सब तुम मुझे क्यों बता रहे हो? Ibi bintu kuki utangiye kubinzanamo bindebaho icy'urupfu rwe? ये हस्बैंड का अफेयर है ना। Ni ukubera ko umugabo wawe w'umupolisi Manuhari yaryamanaga n'uriya mugore Simi. Atangiye kubateranya. Ninde uvugana nawe? Ni Marika, aramubeshya. Bihamagara umugore nyiri umupolisi। पति कौन है? Umugabo wanjye muramuzi? अगर उसे पता चला ना कि तू बकवास कर। Abimenye ko muri mushinja ibintu by'amafuti। पता ना कि आपके हस्बैंड SHO जावन। Ese ntabwo uzi ko umugabo wawe yaciye inyuma Puramodi? Puramodi yabimenya akamwica। कल सुबह 9:30 बजे फोन करूंगा। Ejo muzampamagare munzaniye miliyoni 10, nimutazizana पता ही है कि आजकल मीडिया में इन खबरों के लिए बहुत पैसा। Nzajya mu itangazamakuru mvuga amakosa y'umugabo wawe ko yishe Puramodi, nyuma yo kumufata aryamanye n'umugore we, byose nzabishyira hanze। शाबाश मर्दा। Ebana, miliyoni 10 turaziriye we. Za zindi ebyiri z'impyiko zawe ntazo tugishaka, reka tukurireho ifoto kabisa. Ugiye kudukiza, ugiye kudukiza. Hey! Mugore yahise afata imbunda y'umugabo: ndakwica wanyana y'imbwa we, ujya kwica abagabo b'abagore nyuma yo kuryamana n'abagore babo. Iki ni cya gipolisi. Umugore akuye imbunda: ndakwica। 16 अंडे खा के उसके पास जाता था। उस घटिया एक्ट्रेस से मैं के पास Buri munsi ngutegera amagi 16 ukayarya, ugiye kujya kunca inyuma ngo usambane n'abandi bagore. Umva ariko. मुझे फंसा लिया था। तू बच्चा है। Kari agatego. तुझे फंसाया और तुझे पता नहीं चला। Ni agatego kayo ku buryo utabonaga ko uri umwana, ku buryo utabonaga ko umugore ari gutega agatego. गलती होगी। Nakoze amakosa. एक ही बंदे से प्यार। Ariko hari umuntu umwe nkunda, nubwo namuca inyuma, uwo muntu ni we chéri. Nubwo naguciye inyuma ncutswe, ariko ndagukunda. Ceceka. तूने उस जाली Ya mupolisi. भाई, I love you. Ndagukunda chéri. यार। पहला। Wa muginga, ukajya kunca inyuma, ukagera n'aho wica abagabo babo waryamanye nabo. नीचे उतर रहा हूँ। Ngiye gusohokayo chéri, nze tubiganireho, nze tubiganireho. हाँ, तू गोली मत। Abagore bafite ukuntu basigaye barishyize mu mahoro, bazi ngo abagabo bose bacana inyuma, kumbe abagabo bose ntabwo ari umugore arasa. Ni sub inspector wamagaye. Reka nitabe, ariko kanitabe. चलाना मैं स्पीकर phone पे। Ngiye gushyira loud speaker nawe wumve. बोलो परेश। Bite Rapeshi? वो सिमी सिन्हा की गाड़ी suicide point पे मिली है। Imodoka ya Simisina tuyibonye ahantu abantu bakunze kwiyahurira, tubonamo inkweto ze n'isakoshi, ndakeka yiyahuye. Uyu yumva ko wa mugore wamucaga inyuma n'umugore we. पर नदी में मगर Turi gushakira umurambo we mu mazi, ariko ayo mazi asanzwe arimo ingona nyinshi. Uyu arabyumva. Madamu, wumvishe ko umuntu nagucagaho inyuma ashobora kuba yiyahuye, ndetse n'abapolisi bakaba bari gushakisha umurambo w'uwo mugore. Umugore yashimuswe. Simi की सौतेली बेटी दानी ने बताया कि Uwo mugore akaba yari mukase w'akana gasigaye muri famille yabo, ariko kitwa Dani. बाहर निकली थी लेकिन Ako kana kikishwa agapiyano n'uwitwa Akashi. Akashi nawe tutaramenya aho aherereye. रही है। Nyagasani, urebe urebe filime, ibyo birabaye. Kumbe dore umugore aho bamuzanye, bamushimuse, baramubaza miliyoni 10. शादी की स्थिति प्रमोद सिन्हा की मौत के बाद सिमी का बॉक्स ऑफिस पर छा जाने का सपना डूब गया और इसी वजह से पानी में डूबकर अपनी जान देना ही सिमी ने ज्यादा बेहतर समझा। तो एक तरफ जहां पुलिस अभी तक प्रमोद सिन्हा की मौत Na n'ubu urupfu rwa Pramod Sinha wari warapfuye ntabwo rwari rwagasobanutse, none n'umugore we bibaye iyobera, ntituzi aho arengeye. अपनी मौत की खबर सुनकर रोना आ गया Mrs Singh. Urebe do. Doctor हैं, तुम्हारे ब्लड का सैंपल लेंगे। Uwo ni umuganga, araza gukenera sample y'amaraso yawe. हो गया तो cornea transplant कर। Barebe nimba nyine amaso yawe n'ayanjye bihura. Hari igihe amaso yawe ariyo bagukuramo bakanshyiramo sha. Ii. Wumve. तो अगर अपनी आंखें बचाना चाहती हो तो बताओ, 1 करोड़ कहाँ है? Mbwira amafaranga wayahishe. A A doctor, doctor, क्या नाम है तुम्हारा? Muganga witwa nde? Witwa nde? Yongo Pari. अच्छा स्वामी जी। Sawa. देखो, Yongo Pa. इस अंधे की बातों में आओगे ना तो तुम भी फंस जाओगे police. Abapolisi baraza kumiga kandi uri buze kwisanga mu bibazo. तुमको पैसे Ushaka amafaranga nayaguha, mpambura, mpambura. Madam. Madamu, nta muntu hano ukwizera. Umuntu wishe umugabo we, urumva ari nde wamwizera? मैंने प्रमोद Pramod chéri ntabwo namwishe. मैंने अपनी आंखों से Narabyiboneye, nari mpari. तुमने और मनोहर ने मिलकर प्रमोद सिन्हा Narakubonye muri gushyira umurambo w'umugabo we mu gisakoshi, mu kivarisi. वो stupid mummy झूठ बोल के गया था कि वो बैंगलोर जा रहा है। Uriya mugabo wanjye yari yambeshye ngo yagiye, bituma nzana umusore mu rugo rwacu. Kumva umugabo amakosa nawe utarambwije ukuri. Bagabo banyu mushatse mwajya mubwiza abagore banyu ukuri. अरे ये क्या कोई रामकृष्ण मिशन है? Mwese muri abatagatifu. का दिया था उसको, अगर वो मनोहर को पहचान Ubu icyo nakoze ni ukwica umuturanyi we, naramusunitse amanuka kuri etaje w'umukecuru. Ibyo yavugaga bamurikodingaga, ibimenyetso urumva ko tunabifite. Umuturanyi uremera ko wamwishe, nubwo umugabo ngo atari wamwishe, yishwe n'umupfubuzi. Mrs Sinha, अगर आपने 1 करोड़ रुपए नहीं दिए तो आपका एक confession press Madamu, utishyura miliyoni 10, बेटी दानी तक पहुंच जाएगा। aya majwi yawe turayashyira mu itangazamakuru no kuri polisi n'ahandi hose. सही कहा था। Uriya mupolisi mano hariya yavuze ukuri. नहीं छोड़ना चाहिए था। Ntabwo nakabaye narakugize impumyi, nakabaye narakwishe. Umugore ni umugome, mumambure. येड़ी है क्या तू? Ntiwasaze? तेरा आँख खोल देंगे तो तू हम सब लोग को पहचान लेगी। Tuguhambuye cyangwa tugakura amaso watubona. शांति रख और कोऑपरेट कर। Tuza dukorane. मदद करेगी। Nzajya nguha ibi, nkugaburira nanakujyane kuri toilette. Dore ibibiriti, bano baje gupanga ukuntu bari bubone izo miliyoni 10 zivuye muri uriya mugore. Mbona umuganga witwa Yongo Para, abantu barakennye ku buryo bicara bakavuga ati: "Wa, nubwo dufite amakuru aya n'aya, tuyabyaza umusaruro." Abantu barakennye. वो सबूत ना मिलने पर वो जरूर लिफ्ट में घुसेगा। तो बीच में चाक। मतलब टाइगर अंदर और बाहर नाचे बंदर। अच्छा। अरे बिल्डिंग गिरा दी। Do. मुझे उसकी चीखें सुननी है। Ndashaka kuzumva uriya mupolisi ari kuvuza induru. अपना मोबाइल। अरे यार, बस ये नारियल पानी पीती है और मुतते रहती है। Uriya mugore yanyweye amazi menshi, arashaka ko umujyana kunyara. Doctor Ambe के है भी कि नहीं? Ese muganga mbi kuzamuzana akanshyiramo amaso ubundi abaho? Uyu mugore ngo bagiye gupima, nibasanga amaso ye ahwanye n'aya Simi baramukuramo bayashyire muri uyu musore. Urebe baramuzanye. कितनी बार बोलूं, मनोहर के पास कोई करोड़ वरोड़ नहीं। Ndakubwira ryari ko nta mafaranga yabuze? Sasa izo miliyoni 10 ari kwaka, bari kuvuga ngo ni iz'umugabo ashobora kuba yarabuze ngo afite, yari agiye gukoresha deal. TV पे देखा तो क्या सच हो गया क्या? Bivuzwe kuri televiziyo byose ntabwo ari ukuri. दीदी, देखो, मैं Urabona ndi umupfakazi. Umva gutera impuhwe, ariko yiciye umugabo, ariko ngo ni umupfakazi. तुम मेरी मदद। Akana kamwe dusigaranye kari konyine mu rugo, ubu koko karaba kana. तुमको 1 करोड़ मिल जाएगा। Nuduha miliyoni zacu 10 turakurekura ujye kureba umwana. Dushakire miliyoni 10. Iyumva gari ya moshi cavuze induru, vuza induru. Kumva ahantu bamufungiye bamupfutse n'amaso, arasakuza azi ko ari umwumva. Katururi urebe, mumfashe. Katururi yaje hano. अगली ट्रेन 1 घंटे बाद। Indi gari ya moshi iraza nyuma y'isaha. Wongere uvuze induru urebe ko abari muri gari ya moshi bakumva. Gari ya moshi ifite urusaku iri no kugenda, nta muntu wakumva uyirimo imbere. Urebe dore muri rwa rugo rw'uriya mugore aho nyakwigendera yapfiriye, Pramod Sinha. जिगर क्या चीज है, दो kidney A1। Bavuga ati umutima burya nta kamaro ufite, impyiko nizo zirenze. Umwana hano baramuhamagaye, akari ka Kanada ni. जिगर क्या चीज है, दो Ese umurava umaze iki? Piece. Umutima umaze iki ko impyiko ari zo z'ingenzi mu mubiri wacu? Uraza ariko. बस दोस्ती की। Ati ubushuti busigaye busaba amafaranga, umuntu kukubera umwanzi ibyo bikazira ubuntu. Ati ubushuti burasabwa kwishyurwa, ariko umwanzi we ntabwo umwishyura, umwanzi we ni ubuntu kumubona. तेरी खाई रे। Uyu mutima uri kwiyumvamo icyobo, icyobo cy'umukara. दिल है की गहरी खाई रे। Ati kubera iki uyu mutima uri kwiyumvamo icyobo cy'umukara? Wumve barakinga naho bashimutiye umugore, bashaka miliyoni 10. Urebe iminsi yakomeje kwica, bari ku gaporoje. Iyo babaye bahamagaye ati: "Ah, hari akadeal twagiyeho, nigacamo tuzagura icupa." Kumbe bashimuse umuntu hano bose yani izi miliyoni 10 zizaza tu, zizaza. Bari ku kadeal, hari agaporoje bari kwirukaho. Urebe. की गहरी खाई रे। Yeah. Hakurino urebe, kumbe dore ka kamoto. Hello Mrs Manar, हाँ Mrs Madame Manohar. बोल रही हूँ मैं। Amafaranga mwayateguye? हाँ, रेडी है। कहाँ लेकर आओ? Yego, tubwirana amafaranga tuyazana, miliyoni 10. Ohereza umugabo wawe, ntabwo tugushaka. Umugabo we tugiye kumuha aderesi, aza nawe mafaranga. Uwo bohereje n'uyu we n'umugore. Mugabo, nubwo wanciye inyuma, fata imbunda. जी घाण के लिए। Amakosa wakoze genda uyahanagure, genda ubice bose. Uwo ni umugore. Nubwo wanciye inyuma ukaryamana n'abandi, genda ubice abo ngabo bashaka kuguteza ibibazo, uze tubane ndakubabarira. Nuko bakora. चलो। Urebe ya mafaranga ngo bagiye kuyabazanira, gusa umupolisi azanye n'imbunda. Hari ukujya guhiga ngo urashaka gukira vuba, ngo urashaka iki n'iki, bakakwiciramo. Umusore ari hano do yaje hano umunsi n'umunsi wo gufata amafaranga. Dore nawe ngo baramuzirika, dore ngo baramugambanira abaginga yafashije. फायदे के लिए। Ababwira tugiye gutuma miliyoni 10 nkuremo izo kwivuza amaso, namwe izanyu. Bashaka gukuramo miliyoni 2, dore ngo baramuzirika. Yose turayarya. Ni abarara yakoranye nabo, umugore n'umugabo. दिमाग में क्या चलता है, कुछ समझ नहीं आ रहा। Sinzi ibyo muri gupanga. छोड़ना। Munze turi munde kure mva gira twihute ure umusa turaje. तो यार, मुझे छोड़कर। Gute mwangora ibintu nk'ibi? मौसी। Muri madamu ngo bagiye gufata amafaranga bonyine, uyu aramuseka, barakugambaniye nawe bagiye gufata amafaranga bonyine. मदारी को बांध कर चले। Inkende ziziritse umuyobozi wazo, zirangije ziracika. मनोहर से पैसे लेके आएगा? Ese bariya baragiye barakeka ko Monihari yabaha amafaranga? Ibaza ariko ubundi hari umuntu ushobora kuba turiya muntu tugiye kumukura amafaranga, bakumvishe bagaseka. और यहाँ के तुम्हारी क्यों बोलती बंद? सोच रहा हूं कि मनोहर तुम्हारे साथ क्या करेगा, तुम्हें गले लगाएगा कि गोली से मारेगा, क्योंकि तुम उसके लिए प्रॉब्लम बन चुकी हो। इतना सन्नाटा क्यों है भाई? आकाश, जरा मेरी तरफ आने की कोशिश करो। Akash, inagire nyegera nkwereke wumve baturusha ubwenge। क्यों? क्योंकि हमको एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ेगी। Dufite gufashanya। खुल सकती हूँ। और बदले में क्या? Dufashanye duhamburane amaboko। तुम मेरी आंख Mpambure nanjye nguhambure, bari abantu bari n'ubundi baratugambaniye wumve। अरे Baratangiye kumurusha ubwenge। है तुम्हारा यहाँ पे बैठ के दी एंड का वेट करना है। देखो मनोहर आ गया ना तो मैं तो फिर भी बच जाऊंगी, लेकिन तुम सोच लो तुम दोनों तरफ से जाओगे। कहाँ हो तुम? हाँ तो आकाश, तू मेरा मिलना समझ लेना एक सपना था, तुझको तो मिल ही गया जो तेरा। Urebe ngo bagiye kwegerana bahamburane। गाने तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम। Abarara bagiye kurya miliyoni zabo 10 bonyine. Katuru yasigaranye n'uyu hano. Bimeze bite, biragenda bite? अरे हाँ Musa reka nguhambure nawe umpambure. Urebe umusore ni impumyi, abakamufashije kugira ngo izo miliyoni ziboneke amuvuze. Gusa uyu mugore avuze ateye amafaranga ntayo baguha tu। मुझे नहीं लगता ये लोग हमें आजाद करने वाले हैं। तुम्हें क्या लगता है? मुरली ठीक। Bari abantu nibo babaha amafaranga, sinya ko bari buturike natwe bari butwice। हाँ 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 मैंने काटा। Ati bara umubi cyane ntizera ni muganga. Uyu muganga ni umusore atizera cyane. Mbe muganga yari mu rugo, dore bari gutongana n'umwana mu rugo। बुला मम्मी को बुला। Hamagara nyokazi hano wacyana। Sir जो कल blood sample लिया था उसकी report. Raporo ya maraso dore ngiyi yaje. Bagiye gupima amaraso y'umusore na yuriya mukecuru amaso, nibasanga bihura uriya mugore bamukuremo amaso bayashyiremo uriya musore. Katururi barakwereka baje kwakira amafaranga, dore aho bari. Urebe filime witonze, bano baje kwakira amafaranga. Polisi yaje kuri moto n'igikapu cyuzuye miliyoni 10। आएगा तो सबूत नीचे आएगा, कोई होशियारी मत करना, नहीं तो शाम को टीवी में दिखेगा सब कुछ। Ibimenyetso dufite, uriya mugore ari kuvuga ko yishe umuntu umuturanyi. Ugiye kugenda amafaranga uyashyire muri esanseri, numara kuyashyiramo nawe turaguha ibimenyetso. Urebe filime uyaza hano, bagiye kohereza esanseri ashyiramo amafaranga, amafaranga azamuke yonyine, nabo bamwoherereza ibimenyetso muri esanseri. Yoherezamo amafaranga, arangije ahita aca kuri esikariye azamukana na esanseri bahagerere rimwe. Ikatururi zamuka kuri esikariye, genda arebe ni ibiki. Esanseri kuzamuka uyu nawe azamuka, esanseri izamuka n'uyu azamuka. Hey rebe yeah. Rebe yaza kureba amafaranga miliyoni 10 zitari ivumbi ntakiyafungura. Ismail gicaho, hagarara urebe. Yeah.